uyu munsi arakubita uyu munsi uko urabona adepesa niri bibice bibiri ako singe wabishyizemo igice cy'abintelektuele n'abanyamafaranga yego icyo cyaragiye kijya mu buyobozi bwa DPR kirazambya gikubitariye aha none akaba igice cy'abivuga ngo twe turi abanyamwuka gihora kimaze nk'ikirebana na ayingwe n'icy'abanyamashuri b'abanyamafaranga aha ngo ni abanyamubiri ariko bakongera guhuzwa n'uko ituro n'ayishyura inzu bagomba kuyakura kuri abanyamafaranga none bakigengesera ariko ubundi igice cy'abanyamwuka iyo yabonye ituro riva nko muri diaspora n'ahandi hatari mu bakristo ba DPR ahita abaremerana b'abanyamashuri ati ati wi biri nango sima agahita manuka ndamukunda cyane uyu muvandimwe n'inshuti yawe noneho rero igice cy'abanyamwuka mu gihe igice cy'abanyamafaranga n'abanyamashuri bagiye bakangiza administration igice cy'abanyamwuka cyarakugendeye gitoba ubwonko uzi ijambo bita gutoba ubwonko imyumvire kiyifatamiri gihagarara mu ijambo rivuga ati intwaro zacu ni iz'umwuka ati dufatamiri itekerezwa mu miti ahantu hatinze kubwira ngo byara 15 ngo ni kimbwiye ngo urumva nyine ngo ibintu ngo planning familiale ngo ni icyaha ngo nabyumviye ku musozi ngira bakubise iyo nahita adeperi yo ku misozi ngo abo bantu adeperi nk'ubuyobozi bizi neza ko atariyo iyigisha ariya jambo bamubyara imwororoke ntago ari iryigisha ariko ikibazo cya adeperi na gatolika abapadiri bafite ibintu atajya ku ruhande yigisha cyane biri international ariko adeperi ushobora kuzwagara kuruhimbuka kuvuga ngo umubyare mwororoke niko yambwiye ndikanyarira kandi atari byo biri defini muri doctrine zayo kandi ikakureka ukabivuga ntinagucyaha inyuma wenda akaza n'undi akababwira ngo byara bakeya nawe ikamureka akabivuga none uruhimbira umwe ruvugirwaho ibintu bitatu bitandukanye kandi biri totally opposite none rero bano batitira barakugende bari batitiza nyine itorero mu bijyanye n'imyumvire nuwango bari b'abanyamafaranga bafite ubuyobozi n'amaturo n'ibyabo ariko bano bandi basigaye bayobora imitekerereze harya buri uyobora DPR nuwe uyobora imitekerereze abagufite inshuro zose ubwari zayo nta kibazo afite ahubwo nawe baramuyoboye reka ngo urundi rugero nanjye nkunda kuvuga twinshi igihe kigeze kuba ku gihe cy'umuntu bita Samuel bwari bw'itorero nimba yarajya ahantu mu rusengero ngo bakamusohora nimba byari byagenze gute siri kubyibuka agiye ku rusengero ku muhima bakamusohora nimba yaragiye sinzi ukuntu byagenze haza umuntu bitaga nikavamahanga ndumva ari we bantu aravuga ngo imuri muzihishe harya n'iryo jambo yavuze mfasha yavuze ngo imuri bazihishe amaturo ya DPR arakusha umuka njya numva ibihuha ariko n'ibihuha ko sinkora muri sekretariya yawe washobora kuba batura miliyoni 400 mu cyumweru kimwe saba kristo se miliyoni 280 ushobora kuba ari ibihuha ariko ngo iyo baye make yawe miliyoni 200 yari n'ituro bava noneho rero ngo yarakusha umutse remera ku muhima nayo hose nyine abantu babasha gutura miliyoni 5 zirenga mutabaze ko nawe ugira menshi nk'ubu ngubu amaturo y'abandi wayaramenye ikibazo urundi ayamenye ni deni amerika ifite eshanu ndarizi ko ari triyoni 35 z'amadolari muri uyu mutwe wanjye umenya ibintu byinshi nimba byose yabindeba ariko reba nimba umuntu yagabanya amaturo kandi atari na diakoni kubera ijambo avuze gusa ninde uyoboye ADEPR nirizi iki cyangwa nizayo ndakubaje urugero subiza nirizi iki ahubwo iza yarayobowe nicare yige oya iza yayoboye administration ayoboye nyobozi ariko nimba umuntu ari we uvuga bikaba yategeka bigakomera kwarayavuga nk'ikintu ababishop bavuna ingoma batamenye muri zayoni gitwaza ikintu avuze muri zayoni kingana n'ikimana ivuzeyo rero kuvuga ngo muri ababishop reka twibaze ari mwebwe nawe ninde uyoboye zayoni wikikora ujya mu bintu ni nka restoration yirukana amasasu hariya kimisagara bari bayobye ninde uyoboye buriya hari ikintu nabonye leta itagikinisha umuntu uvuga abantu bose bakavuga bati nibyo rati byuvuze uyu muntu ntago ijya
imusuzugura bo bazi ubwami uko bukora turavuga ikira uwo muntu baramwiyegereza babona kumwiyegereza byanze kubita inkonje kubera iki uyu muntu arakuyobora nicunze nabi ubundi iyo yanze kukuyoboka bari impamvu ihagije yo kumustrikinga ubundi kubwami bukora nubo n'umuntu witwa kari wowe uyoboye ariko ukabona we ibyo avuze byemerwa kurenza ibyawe ufite choice ebyiri mwiyegereze cyane cyangwa umushyu choice ya kabiri mu bisheke mujyana mu striking wa tra striking okay ko bimeze ariko adepe ntabyo yakoze nakweretse abayoboye abayoboye byanya bari bande arabafite kanyite timurizike ariko gureta wumva ko harimo nawe akavama nyine harimo abo bantu nyine abo ngabo ati shi baba ndi bavuga ngo biri nango sima kuzura umukabera no gufashwa no gusabana n'Imana ahubwo icyo bisaba abantu change the way we think hindura uburyo watekerezaga itorero no kuzura umukabera no gufashwa no gusabana n'Imana bihindure kabiri ubundi ndo wari waratumye abantu uteza umutekano muke no kwinjirira leta baciye mu buhanuzi reka mvuge icyo ninde urabateye kwinjirira politiki baciye mu buhanuzi yego ninde urababwiye ni gute ujya guhanura ugahuza nibyo FDLR itekereza nibyo inyangarwanda n'ibigarasha bitekereza none se ukambwira ute kutari muri politiki yabo urambwira ute kutari muri politiki yabo mu gihe ibyo bavuga bari gukora propaganda nibyo uhanura bisa none se ni bavuga ngo urahitamo rero ya muri politiki ubikigarasha cyangwa suite muwe pastor ibyo bintu twe tuzi ngo iyo uvuze ngo ingomera hirima ubivuze nka opinion politique yawe donc baba barafinda obe Diane Rwigara obe nabandi bose ube nkabo unahitemo ibyo ugigumura abaturage ari kubicije uziko uri umunya politiki cyangwa se ari byo uhirimbanira ariko nubwo akuri umuntu w'Imana shyira imbaraga ku mibereho myiza y'abaturage ibyo igiti kigwa n'abacibwa ku ngoma ntago ari ibyawe nta nubwo biri muri constituency y'ibyubwirizaho kandi nimba udashobora kutubwira ko hari abantu icumi wahanuriye ibintu bigasohora wari wahaye ibintu na presizio zabyo kuki witere mata nk'isa sitaze no kuyatokora kuki wise wigira wo guhanurira igihugu kandi ngenza abantu bamanurira gati urabona amafaranga bitarenze iminsi 3 akambwira n'umubare wayo ndamuzi murumuna wa madamu ushakana nimero zaze nyimuhe uwo nguwo twarasenze Imana imwereka ko nta ntambara izakandagira ku butaka bw'u Rwanda ko yabimubwiye se kataje kubivuga kuri kamera nuko yaravuze ati nubwo ibinyeretse nukugira ngo nge ntuze umutima nimbona hari uwo babitse mu bwoba mumara ubwo bwoba kandi arabantu rwose basohotse igihugu ngenda bazi bagurisha ibintu byabo bamuhanuriye mu cyumba cy'amasengesho ngo karabaye 2010 ari rukanze 2005 ari rukanze bakaba barangariye hanze nakabazo n'agahinda umuteye ariko ntago birajagaraza umurenge ntago birabangamira umutekano w'igihugu rero nimba iyo mikino kinira ku bakobwa babwira ubukwe butazasohora ugiye no kuyikinira ku gihugu iyo reka kanubwire njyewe nagucaginga terorisme iri tegeko rimaze gusohoka leta izaba yemerewe yuko umuntu uvuze ngo igiti kiraguye yahita imucaginga terorisme bagahita baguhamya imyaka hagati ya 10 na 15 terabwoba none ugasanga umuntu ni umudiyakoni ari nameye bavuga ngo dukore inama ya joke y'umutekano ngo dufite igabo undi ari muri korali ubonye umuvugizi wungirije kuri cano ye aracuranga abana bakaririmba kandi no gucuranga nabyo ni ubupastor ariko njye ndajyaga mpura nawe kuri share niho twahuriye kera kiri nka kapiteni mfashe inanga yanjye ubu ibintu byo gufata inanga uri koroneri uzajya uhita umanukana n'iyo nanga ngo abahamya ba Yehova ese wabonye ko abahamya ba Yehova nta cyiciro bafite ntabwo bari cyiciro cya DP abantu baje 97 bakatubwira yuko kabaye bakatubwira yuko abafite ubutegetsi bagiye kutakaza yego ko batabutakaje haciyemo imyaka 27 ubwo buhanuzi wahawe kandi umuntu ahita kwihangwa iby'Imana arije bitinda witujijisha uwo butanze 99 hariya muri ADPR kuri paruwasi hariya bagitaga ku gikongoro
ugabazi paruwase iri hariya neza mu mugi bareta bimumva ko yitwa umuntu waje akatanga ubuhanuzi avuga yuko nibyo bari guhinga batazabisarura abantu bakareka guhinga bakajya birirwa biyeza uwo muntu wabihanuriraga kamara icyumweru agatera abakobwa batatinda nyuma baza umuntu waruraho ngaho yemeye amavuta yazajya kurangura avoka agasanga wa muntu yambaye madowadowa hasi hejuru igikote cy'igikoboyi na supresse ahetse n'imbunda mwari magambo yari umucengeze okay. Ibi bintu twabanye nabyo muvane njyewe nuzi umwuka yari 2010 Imana yampamagaye icyo gihe ubundi nawe uri umwadeperi w'ikinyabyaha ujeje itari umuhungu wa diakoni wicazwa ku ruhimbi ariko ibintu nizere ko mwabihagaritse abana ba pasiteri babicazaga inyuma mu mfuruka ko ngende umuhungu wa diakoni ufite inote mura cash akajya ku ruhimbi inyuma ya pasiteri ku ruhimbi handi Yorodani ibiri kumbi nicaye hejuru ya Yorodani simbatije rwose Mureka tuongere tubasuhuze mwebwe mwese aho muri muherereye abakunzi abakurikira Ihumure TV amahoro y'Imana abane namwe urukundo rw'Imana rubaganze ntangira mvuga ngo Uwiteka bishimisha ibyishimo biruta imyaka mwababarijwemo kandi Uwiteka abashumbushe iby'inzige zariye iyo ndamukanya na wundi ni Bobo ndabasuhuje cyane amahoro y'Imana abane namwe ndabakunda cyane we wakoze subscribe uhabwa umugisha na utarayikoraho rero yikoreho komeza wibere mu ihumure natwe twarahumurirwe nawe nyiri humure wihumure risesuye tugira isengesho saa sita z'ijoro dushima Imana yaturinze uwo munsi tunayiragiza uwo twinjiyemo ndetse tugirana niba ture mu gitondo saa kumi n'imwe tubane rero ku Ihumure TV rero ntago ndi butinde imbere ya kamera dufite umutumirwa amenywa na bose azwi na benshi rero ntago ndi butinde dufite byinshi dushaka kumva biri muri we ariko turabanza tugasenga nk'uko mubizi mwami Imana yacu turagushimye uriho kwizerwa uriho kwiringirwa twarakonye tubona amahoro tubona ibyishimo rekubana natwe muno mwanya w'ikiganiro utugeza tuyoborwe nawe mwukora wari butuyobora atuganza dutegeke mu izina rya Yesu amen tuguhaye ikaze ku Ihumure TV murakoze kuma ikaze nshimi Imana ko nongeye kugaruka ngaha ni kenshi nahabonetse kandi nahaboneye umugisha nimbwira n'abanyarwanda bakunda izina Apotre Mutabazi yego ko ku itariki ya mbere z'ukwa 12 muri Great Hotel Kiyovu nabateguriye conference aho yitwa African Thinkers Junction 2024 aho tuzadufite teme ivuga ngo turning Africa into one market duhindure Africa isoko rimwe icyo gihe tuzadufite topic cyangwa se speech yange izamara amasaha abiri izaba ivuga ngo how to convince China Saudi Arabia Qatar or USA to build 400,000 kilometers of railroads in Africa rero abantu bajye banibaza umuhamagaro wa Mutabazi muzaze mukore mu ntoki kuko uwo niwe muhamagaro nahamagawe bivuze ngo nk'ayo magambo nsomye nimutayumva sinzanahindura mu Kinyarwanda biravuze ngo ntabwo ndeba nta nubwo Imana yampamagaye ngo nkubwirize mu yandi magambo hari abandi yahamagaye ku bwawe kandi ibyo ntituzabipfe rero quatrième dimension ni ikirere kiba kigomba ufata ku bukungu bw'igihugu na diplomasi n'imibandire y'ibihugu kugira ngo abantu bagubwe neza ibikozwe n'umukozi w'Imana ariko akabikorera mu kirere Yosefu yakoreragamo yego na Elisa niko numva inzozi zambwiye ubwo nahamagarwaga kuko ntago waba intumwa udafite ubutumwa wahawe kabiri ubwo butumwa n'ubwumva mu apotre wese wari wese ku isi uzambwire utipfuka mu wihane rero ntago ari ngombwa bubwa bose abantu bazashaka kuza bazashafata contact yanjye 0788935113 iyo contact banyandikire ngira ababishinzwe bandika izina ryawe registration utanga igihumbi cya registration ariko nuhagera uzagisabe bakigusubize kubera iki
shaka kumenya ngo nimba abantu bakoze registration ari abantu 300 kuko ntago nzarenza 300 yego rero rimana ndi gitarinze 300 nshaka ibyo bazaza n'ubuzi ko wakoze registration ukasa naho utanzi yo ngo ate cyo gihumbi cyawe nutaza nta uzakigusubiza icyo cyo kizirikane kabiri nuza uzagisubizwa kandi hazaba ari gitabo ushobora kuzatahana kitwa dimension ya kane nzaba nanditse igitabo cyase nzaba nabashije gushyira hanze igitabo kitwa dimension ya kane isi ibitekerezo mpanga myumvire ndemya bihugu iki gitabo uzabasha kugitahana cyanditse mu kinyarwanda nubwo ntarabashwa neza nimba iki kinyarwanda kisaba kirurede cyangwa iki cyongereza ariko ubwo ndumva mbashe kubaha iryo tangazo ubundi tukinjira mu kiganiro kitugenza ubundi abantu bibaza kuri mutabazi na Yesu yarinza ava mu isara bakimwibazaho ahubwo mutananyibajijeho nge nabyibazaho kubera ko Imana yampamagaye mbwiye ko muzanyibazaho kabiri yambwiye ko abantu barokore biyita barokore ba cyane batazajya imbizi ubwo rutugiye imbizi nahita ntangira kwiyibazaho navuga nti mutabashaka kwarayo by'umuhamagaro ariko nshima Imana ko abo navuganye n'Imana batemera Yesu ubwo n'abasilamu n'abateyiste cyangwa se abahakanyi yarambwiye ngo abo muzajya mujya imbizi cyane kandi bakwiyumvemo cyane banaguye ituro cyane ari conference najyaga ngira muri izi conference ndi kuzicumba kora kubone nazitangire muri convention 2018 cyuzura yego ndabyibuka bampaye gasare kajya mu 25 cyangwa 33 bakajya bagita ngo umpasiteri ngo ngurenze umubare wa sare nahajya umpasiteri renze umubare wa sare ndabyibuka icyo gihe harimo abasilamu bane kandi batendinga ngabishye bitanu nge naravuga ngo ntago uratendinga ariko utishye buriye yego ntihagana ibyo byanyu byo mu nsengero mwamenyereye hano urishyura bitanu kuko bingana n'amafaranga nakodesheje aho wicaye ntago nge ndaguha ijambo nanakwishyuriye aho wicaye nge basi hishyure nge ndataha nge mvange ziwanjye ibyo byarabaye kandi Imana yadukoresha ibintu bikomeye icyo gihe ariko abo bane baje kunsanga arambwira ati rero tumaze amezi atandatu twatendinga ariko ntabwo warubizwa turi abasilamu ibindeba hiki rwose ntabwo nateganya kuba tuza Yesu nk'umwami n'umukiza ko Yesu sinyanya z'ikimene hari impamvu mwagiye muza kundeba mwatanze bitanu byanyu mutagiye kureba shehe cyangwa haji na hajate ntaganire rwose mutuze umutima nta kibazo mfite so nkajya ngendera mpurana iyo Imana yaguhamagaye ugenda ubona ibimenyetso ugenda ubona ibimenyetso kariyo yavuganye nawe ariko nanone ari abantu iyi miso bo kwibazwaho dufite abantu urusengero rwazagagara mu gitondo aruhanurira kugera ku mugoroba bakamusengera urusengero ngo ruri mu manegeka yemita nibaza ikibazo kimwe apostle professor nako apostle profete yego ko wajya kubwira abandi ngeje mu gitondo haraboneka impanuka wubatse urusengero bagiye gusenya mu myaka ibiri cyangwa itatu itagwaye amakuru yuko barusenya none si ibi bintu biteye bite nimba wowe wita kwihera amakuru y'ibintu urimo yego ntago nagira ikibazo nuba ngo ntago nge naho nagenda umure n'umupolisi mu nzira ngambwiye ngo mbara amapingu tujye mu nzira nanagira ngo navuye muri uyu mubiri sinkira aha ngaha ntabye Imana yambwiye nanubazeze uri seriye itabimbwiye no kamemo hari igihe cyageraga abantu bakabona ibintu biri ku mbuga byashindikanye ushaka kwiga guhanura akaza akavuga ngo Imana inyeretse ngo gereza kuri mutabazi. Sari igiceceka se. Ngo Imana inyeretse gereza kuri mutabazi. Ariko si gaceceke kana ceceke urusengero bagiye kurusenya. Ikaba izavuga ibiki se. Kandi isanzwe ikubwira abantu n'uwaje atari ikamukubwira n'urekore akisideje mu gitondo ikamukubwira n'ibiti bigiye kugwa ikabikubwira irangije yibagirwa ikintu cy'ingenzi. Aricyo cyitwa kuvuga ngo urusengero bagiye kurusenya. Wakabaye Imana ikubwira ngo ugiye kuba ku rusengero ko ntibizarenza imyaka itatu uzasengwa ariko hagataho ndashaka gukoresha byibuze ukaba ubirimo ubifiteho amakuru uwitwa Pawulo ndumva mfashijwe Pawulo yari agiye kuzamuka Yerusalemu ngo umuhanuzi bita Gayo niko birivuga mu byakozwe intumwa ngo umuhanuzi witwa Gayo yego ngo afata umushumi we yihambira amaboko arangije bavuga ngo nyiri uyu mushumi Imana irambwiye ngo nagere i Yerusalemu bazamuhambira amaboko bamushyire mu nzu y'imbohe nk'uko nihambiriye amaboko yego Pawulo aramubwira ati mbega ati Gayo bagira ngo nguru umuhanuzi sinkabirwa simenye kuri umuhanuzi w'umwana amira nka Yesu abwira bavuga ngo ngaragukurwa ati ndabizi ni muceceke aga ati ngiye mazu kwezi Imana imbwira ko i Yerusalemu bagiye kumpambira atabwo ndi kumva nkumbuye guhambirwa we
ariko ntitukigira abarokore bakumbura guhambira habo tukigira kandi dutokesha icyambere tugira abarokore batinya gufungwa abapotre bafungwa bakabigira inkuru no abunda abapotre bakera barafungwaga bakicwa bagakurwaho urugo ahubwo abapotre b'uyu munsi gufungwa byahindutse trending news what is that noneho Paul aramubwira ngo njyewe n'uyu muntu turi kumwe bari nabo ahubwo twiteguye ko tunagezeyo twakicwa we wabonye iyerekwa ry'uko baduhambira ariko njyewe naho byaba kwicirwayo ndabyiteguye arangije uwo nguwo niwe ubundi ni uwo nguwo niwe wimitse Paul ubu nawe amwimikira kuba intumwa kandi amuha makuru y'ikigiye kuzamubaho dufite rero ubu ngubu intumwa zitigeze zihabwa amakuru urugendo zijya kurutangira Paul ajya guhaguruka yari yabwiwe na Ananiya ngo uyu muntu yahindutse ntakiri Sawuli nanjye nzamwereka yuko azababazwa ibirenze iby'izindi ntumwa zose azakubitwa izasagutse kuri Yesu akunda abantu bajya bavuga azakubitwa izasagutse kuri Yesu yari afite ayo makuru iyo bamudihaga yaravuga ati ndi mu muhamagaro neza ndimo neza kuko nanjye uyu munsi umuntu avuze ngo mutabazi ntagara umukozi w'Imana kuko Imana yarambwiye ngo abemera Imana abemera Yesu abasenga cyane bashobora kutazemeranya nawe ariko abatemera Yesu batanasenga abo bazashima Imana kubw'ubwenge Imana yagushyizemo urumva ko bigenda bikubera ibihamya y'ukuri kumwe nayo nibindi nibindi reka rero ngaho abantu ibi biri kuba biri kunyereka yuko ibi biri kuba n'uburyo bari kubyitwara mu biri kunyereka yuko bari barangaye abavuga ko arabanyamwuka ubu nawe wemeye kabiri baremye ikibazo mu bunyamwuka bwabo ntibabasha kureba ubunini bw'icyo kibazo bari kurema Imana yageze kumbwira ngo ako mutazi wumva nabi nge ndarwana intambara yo kutumva nabi yabimbwiye kabiri niba mbyibuka neza wumva nabi ari Imana ibikwibwira wumva nabi noneho ngenda ndarwana intambara yo kutumva nabi kandi kuko icyo gihe yabimbwiraga nari numvishe nabi nari ndi hariya batsinda ku rusengero nimba bararwitaga ngo Pentecote ivuguruye ni harya nibyo ndabyibuka neza ntabwo ndi kubyibuka kwa pastor wahoze muri Pentecote nyine wari ufite amayerekwa menshi kuna no kujya hanze ukuntu yego ndabyibutse inyereka umuntu nari kwinjisha ku maturo inyereka umukecuru yambwira ngo mubaze ngo watuye angahe azana umukecuru uhaguruka Imana yambwira ngo mubaze watuye angahe arangaho natuye 500 irambwira ngo mubaze ngo yarangahe ati ninjira se ati ninjira yari 2 subira imbere ndi kubwira Imana se umuntu wazanye 2 agatura 500 ari bukuremo n'imvange washaka kumbwira iki muri ibyo byose irambwira ngo kandi mutabazi wumva nabi nari nkubwiye ngo mubaze ngo yari angahe yari past tense none ubajije muri simple past yego yari angahe irambwira ngo none reka nkwa makuru yuzuye naye muhari kwa kabiri saa 10 saa 10 nyine buri kwira mubaze ngo icyo gihe nyamuha kwa saa 10 zo kwa kabiri yari angahe yego yavuze ni mama ni waya nayo mafaranga watuyeho ni yari yaguhaye kwa kabiri saa 10 ateye ya mahari 50 kwa kabiri saa 10 none ibihumbi 50 wama gutanga icya 10 cy'ibihumbi 5 wowe witangiye amafaranga 500 nibwo numvishe kwa mwana naye numvishe nabi yari yamwe nguvuge ngo mubaze ngo yarangahe iri bunambwira umunsi yamuhereye pitambanya bwangu ndabanguka ndangije mubaza ngo yarangahe winjira mu rusengero bityo rero ari ikindi kintu numva umukaya Imana yakomeje kujya amahama makuru aganga barokore abarokore barahubuka mu magambo bakoresha barahubuka nimba ari abantu bahubuka bitwa barokore ndaguha urugero twari turi gusenga ahantu Imana yavuga ngo mwihane kandi twese twarabatumisha yego mwihane mwiyeze harimo umusambanyi noneho ubwo icyo gihe ntago nari mfite impano yo kuvuga mu ndimi icyo gihe ariko hafi ya bose barazivugaga umukobwa wari umaze iminsi bamutunganyije yahise atangira kuvuga indimi kuva ubwo burondozi bumanutse aravuga ati nibyo ati mana ati munyereke ati ndamufata
kandi ati ndamufata tubyita kuyo bya nkete ati ndamufata ati ndamufata ati uwo musambanya ari he atuzengurukamo yanarakaye ahita afata n'inkoni y'igiti azengurukamo avuga ati mana munyereke mutsibagure tijambo ravanga ibitugu by'abapfapfa babihata inkoni ko yadukoze manyete none byaravugaga ngo imana nakweretse kari we wahita kuvuga kuti birukana umwuka bivangira uyu muntu rimwe mu mukwabo ukoze gutya subo yabikora muvande nta makuru mamufite noneho ntaga ari njye bicishemo yabiciye muri wawo ndi nundi waruvuze ubwo burondozi ngo harimo umusambanyi kazi umusambanyi aramwegera amubwira ati rega nubwo uri gusirimba cyane ni wowe yabimubwira agahita amuvira uruhande akajya hayirya turi guhimbaza imana ivuga ngo reka muhimbaze nkore umukwabo mbereke none agahita ajya hirya agahita babantu bahimbaza kikaraga nka gatanu akajyana akamashini yarahimbazaga twese tukarangara akahimbaza akamuhunga yaza kubimubwira akamuhunga agasirimba noneho imana irangije ibwira aho ndaterega ibyo bintu bivemo ahubwo babwire bagire gute baririmbe ngo umuriro w'imana wake wake umuriro w'imana wake wake iyo korasi barayiririmbye noneho imana irangije yikaraze kwa kundi ubwo reka mvuge ngo nayimukaragiramo ahita agwira akantu kari kari hirya yikubitaho gutya akubitaho gutya umutwe gutya ava imyuna tukumva ari ibisanzwe bagerageza kwihagarika biranga abatekinisi bo kwihagarika baragerageza biranga noneho tubona amaraso agiye kumushiramo tutangira gusenga ngo mana napfira hanga leta iratubamba yego turatanya kubwira imana ngo ntago zireta dufite hano mu rwanda ushobora kuba utayizi iratubamba kandi noneho mu cyumba si no mu rusengero iratubamba tanya kuyibutsa leta yihariye hapfiriye umuntu masengesho mana wakabe nawe ubizi umuturage wa pora apfiriye masengesho mana wakabaye ufite ayo makuru rwose irangije atubwira ati rero abarokore murahubuka utise kuki yarivuze ngo turahubuka mu gihe imana yarivuze ngo ari musambanyi mu gihe bamubwiraga akagenda asirimba asirimba imana yabwiye wa muntu wari uri kubirondora iramubwira ngo babwire ngo uyu muntu w'umusambanyi natatura ngo yihane amarejo ndaza kumwereka ko ndi imana akaba umuntu uzi ukuntu twavuze yego mana bimwereke hari uwavugiye ku ruhande rwanjye avuze ngo utanabimweretse njye sinazongera gusenga yesu we mbese mu yandi magambo bamushyirishijemo bamushyiramo neza bamushyiramo neza mwarayimuteje kubera ko baramusheta nayirangije amanuka irangije atubwira ati rero napfa bakabafunga muraza kwitekerezaho njye nsanzwe mbana n'abasambanyi nkabababarira ntago ari igitangaza nabonye bari gukora inkuru ngo muri adepera abapasiteri b'abasambanyi igihe abapadiri bafataga utwana tw'uduhungu bakadubaka icyo bita pedofili noneho ya homosexualite ko mutakoze izo nkuru pasiteri wa adeperi ngo yareta uyu mukobwa ubwo siyo ni inkuru dawidi yarituye batisheba ibyo si n'ibiki ku buryo ubigira inkuru utangiye ngo byabaye ngo kabaye none se samusoni ntabwo yari umucamanza w'abisirayeli direse ntabwo yamuhekenya agaciro inkweto hari igihe abantu ntabwo ibintu nawe ariko rero mufite n'uburyo bw'ubugoryi noneho mukamunzanaho buriya ni ubujajwa kuko mpamvu se neza ibi ni ibikize nta nkuru irimo abapadiri bararahiye ko bo batazanakoresha kiriya gikoresho nabo ntabwo bari inkuru nkanzwe noneho abasanzwe tubizi ko babikora oya ahubwo avuga uti ni intege nyagiye mu musengere birangire ariko nyine abantu babayeho gutyo imana yatubwira ngo ariko aho ubu ngubu ikibazo si gifitanye n'uwasambanye kuko abasambanye nzi kudiringa nabo mbana nabo nkanabakoresha ahubwo ikibazo gifite kuri mwebwe muhubuka mu magambo mukoresha nimwe nshaka kubonana nawe ko mwarimu uri kuvuga ngo nimwereke ko ndi imana akaba umuntu mwarimu uzi ko ndabimwereka gute ko mwavugaga ngo ntinabimwereka ngo ntimuzongera kunsenga mwumvaga ndi bubimwereke gute ndamuzanira capati nyiguze ku muhanda akabona ko ari njye uyiguze mwumvaga ndabimwereka gute turangije twarapfukamye turi hano tuti ntituzongera guhubukira amagambo tuvuga bageze ngo twarabikomeje gade twari umudamu watwita inda ya mbere ari kunyumva ari mu Uganda igise cyaramuriye yamushinga urwa ati sheri we
gade itazamura ikiganza none akore ikosa imana yagwaye amafuta ya gishumba ikintu uvuze uzamuye ikiganza buri iyi umuntu wagizwe umushumba nugira ibyaga akakwatura ijambo azamuye ikiganza no gupfa uzapfa none kugira ngo byumve nge mbizi ku mushumba w'umudive ribaze none w'umudive yinjiye ahantu muri butike banweramo ibyeri abona umuntu yabateje ku isaba atishize ari yasinze ntiyanyweye gake yasinze kandi ndamubwira ngo reba ngo ibintu uri gukora ngo narakotije ku gatatu undaramubwira ngo ngumva ngo ntuzongere kumbatiza undahise amubwira ngo nange ubuntu bwa ubuntu bwa ubuntu nagushyizeho nkubatiza mbugukuyeho yahise asara kandi ari umudibesha hari abantu buriya bakinisha amavuta y'igishumba buriya amavuta y'igishumba yagusaza true muri aferi ya kinyinya navuze amazina atanu nuwasubira muri iyo video yayumva ndavuga ngo aba bantu bahaye imyaka ibiri imana yanjye ikabasobanya amaguru ntimuhirwe mbe ntarahamagawe kuko ndabona mwese mwarabigize ikiganiro ko ntahamagawe rero bibahire mbe ntarahamagawe ndi n'umwesikoro ariko nimugira ibyago nkaba ntarahamagawe ndabarahira iyo nkorera izabavutagura ikibazo uri gusubiza ibibazo nari kukubaza ndabarahira iyo nkorera izabavutagura kandi ubundi ngiye mvuze gutyo kaba kabaye ndi ikarembure imana nagiye kubona umuntu urutoki rwanditse ku rukuta akwa ko ni ngomeni meni tekeru farisi mbona urutoki rwanditse interuro eshatu nakangutse ya mbere nayibagiwe nsigaranye byiri ya mbere yaranditse ya kabiri none yavuga ngo kiya mbere none nayibagiwe nyansenge nayingarurire nsingaruke mbona ya kabiri yanditse ngo nta kintu uzansaba kuba ubwami bwanjye ngo ngikwime ubundi mu masengesho avuga ngo mbabarira ujagaraze tesha umutwe ufunga ibitotsi by'umumama uri muri Canada umaze iminsi umbwira ko afite ayanjye yanze kuyanyoherereza mbabarira umusazi ajye muri hopitali psychiatrique abwira ati ndumva naje uri muri amushwiragiza ubu hari n'undi yari yarambwiye wibura ariko we namubonye ari kagugu turi yahoze ampamagara ndagusengerana ese ariko ngo wararaye ngo ntuzava muri mutare ya miliyari y'ituro ibyo ariko nta na referi irimo nta n'ibintu bya danje birimo so bazayigwa ko bashanye ku maso ndaza kubikubwira ndabona bibiliya ivuga ngo iki ikintu cya mbere nge mbona abantu babamo bagendamo nabi ntibigishe bibiliya bibiliya iravuga ngo amategeko y'iminyago ngo ayaba ariyo aba amategeko y'iminyago mbwira Mose amubwira ngo nimujya mutera igihugu mukagifata muzajye muzana imitungo yacyo yitwa iminyago ariko mbere yo kuyijyana mu mazu yanyu no kuyigabana ko barazaga bakagabagabana bagiye ku rugamba bakaza n'abagore n'abana nabo bakabagabagabana noneho irababwira ngo muzajye mufata kimwe cya 50 1/50 kimwe cya 50 si kimwe cy'icumi ni kimwe cya 50 ngo muzajye mugifata mu gihe Eleyazari umutambyi ngo mubone ibisigaye kubijyana iwanyu ntago imana inyemerera gusengera ikibazo cya 50 nta miliyari iri ku meza ntago ibinyemerera ntago bibiri ibyemera wenda wowe bitekereza ukundi ariko ntago bibiri ibyemera ayitereka mbereze ayi gutereka imbere y'uko usenga cyangwa yakayizanya aje gushima gitwaza yageze gutanga ubuhamya none se ubundi abihimbye ko yavugiye kuri kamera ntago iyo mba mbizi ku ruhande ntago nari kubibabwira yaravuze ati hari umuntu twasengeye afite ikibazo cya 60,655 z'amadolari ntabwo ubwo buhamya byiza ubumva nabwumvi narabwumvishe cyane yiyiriza iminsi itabarika amubwira ati icya cumi nzahita nkizana ngo amaze kuboneka amukuzaho harya ko bavuga ngo umukozi w'imana arimo abesikoro abakristo bo ntabake imibare yabaye dani none siko bajya bavuga ngo icyaha cyo kwihesha ikintu cy'undi ngo gusezeranya icyiza ntikiboneke uwo nguwo we yasezeranyije umushumba iki nticyari icyiza amusezeranyije none se cyarabonetse wayasubiza cyangwa nkokiru ni urugero nguhaye ayaguha rw'abasenze atashyizwe ku meza byarangiye neza ayaguhaye umushuti wanjye arihuye yasengeye umumama ufite ikibazo cya 63,000,000 z'amayero nayashyize mu manyarwanda nsanga ashobora kuba kabakaba 100,000,000 yagombaga gusenga dukurikije rya jambo ryo muri yagombaga gusenga harangaye ku meza 200,000 bize kubabwa 150,000 ni ebyiri miliyari ebyiri zagomba kuba ziri ku meza cyangwa se akakubwira ati ebyiri nzazizana
ariko se ubundi imwe na rimwe mujye mukoresha umwuka n'ubwenge utise gute muhite mukora inyandiko yuko ugiye kumukorera consultance izamufasha kare ya mafaranga za yego kandi ayo mafaranga naza uzahabwa miliyari ebyiri mujye kwa notaire ntubyite ku ari guhanura we byite consultance ubuko muzafatwa aje muje none se etoro ngo rigomba gukora ibikorwa kuri byungana na leta mu mirimo y'abaturage izo miliyari ebyiri sese zari kongana na leta mu mirimo y'abaturage none se ubusaza azayunganira mu biki ari kotse imyungu ari yihuta ko n'urusengero barufunze baka hafi ku rusenge aza mutaba ntera yamamaga nkwereke igihe yamamagara yese saa tanu z'ijoro waretse nka kwibariza ambwira ngo ko turerekeraye mu mutima nti coach miliyari ijana zikimara kuzo mudama yahise amuboroka abimbwiye ni kama musosi kujya utayaka mbere we ubundi hari amavuta avuga ngo sawa mvugira ngo sawa mvugira ngo sawa njyewe none ariko gitwaza atanga ubuhamya njye rero nivugira ibintu byabaye kandi ni ukuri ndi umuntu ugira ibanga nk'ubu gitwaza twigiye tuvugana rimwe ariko tuvugana kuri chat ibyo yambwiye kuri chat ntabyo nababwira ariko ibyo yivuze kuri kamera abantu bumva yaravuze ngo uwo muntu haciyemo imyaka arapfa baramushyingura ariko nanjye buriya nakwerekeza rusoro ubundi umenyereye amavuta ngira ibintu bitatu yewe icyambe ngira ibintu bine ariko kimwe nyitanga gakeya ni umuti nandikira abarwayi gake kuko uburwayi nk'uwo muntu wanze gutanga ibyira ararwaye uwo muntu wanze wagiye twaza nimbari imwe na magana kubera iki ni kimwe cya 50 kiminyago yego kiminyago yego iriya benzi nayiguze gute kwagiye gusengera umuntu yari afite avuga ni miliyoni 154 kandi ibihumbi 150 by'idolari ni ndangara bashaka gufata umwanzuro utuma ntayabona kandi bya burundu ariko nanone ngize amahirwe inama ibaye ikemeza miliyoni 150 ibihumbi 150 by'idolari biraza namwana ibihumbi 150 gabanya 150 kangaya ati ni bitatu bitatu birambike kuri momo byihuse ubundi nkwereke icyo dukora y'amadolari arayohereza nyagura benzi ishaje nigenzemo mu bikoramo inkuru none se uragira ngo bazogira ba mituro rya benzi ishaje urashaka n'azimubashye akagera se nabo bakora imodoka twigarukiye noneho uwo nanjye ariko ni nguhe imbabazi ariko imbabazi ni gakeya nukuri imbabazi ba kwa muganga iyo mbonye uri gukora ibyo utazi navuga ngo mana umubare ko atazi ibyo akora ariko iyo mbona uri ka kabigira kabiza kabiri iyo mbona warenze imirongo itukura nkwandikira Faisari y'umwaka ukagenda ukaryama ku gitanda cya Faisari umwaka ukaba witekerezaho nta mbabazi ugira kandi bari no kongerera umwuka byanga bikunda mba nzi ko uzavayo witekerejeho gatatu kandi icyo gihe iyo uriyo nkohereza n'akamesaje avuga nti uri kumva amavuta ariko nibwo burya mba ngo ngufashije ikindi gihe ntabwo byongera yego ikindi gihe iyo icyo kitabaye nkohereza amageragere nshiye muri ribu ukazamuka Cinyamirambo kerekerayo cya gatatu aho cya kane ubwo cya mbere ni imbabazi cya kabiri ni Faisari umwaka cya gatatu mageragere icya kane ni rusoro niyo finali ubwami bw'Imana si ubw'amagambo ariko rero ndikubigira ikintu kivuga ngo rata barokore turahubuka kandi no muri ibi bintu biri kuba ku matorero abarokore bahubutse muri byinshi igiti kiraguye ko n'umuntu ari kubivuga yashinyitse amenyo brother what are you saying teke goye mukwanyu kwa bene wanyu kwa so wanyu ngombonye nozi nyinshi ziza kumupaka nukuvuga ngo rero abantu twadukuye gukurikiza icyo bibiri yivuga kandi tukabigendamo neza nanone kandi tukajyanisha n'ubuyobozi bw'igihugu ntitubusanye nabwo ariko abarokore ngo kumva nabi ese mutaba wowe ubwawe ku giti cya kwitwa apotre uyoboye mbese ibiro byawe by'idini ryawe ni ibi cyangwa izina ry'idini ryawe ni irihe ryaba riri muri aya cyangwa ubundi meze witwa apotre aba afite aho abarizwa idini ryawe ryitwa ngo
Yesu ngo yagiye yahumuye umuntu aramubwira ngo najye Siloam isobanura watumwe. Ndetse Mesiya bisobanura the anointed one. Nasizwe arenza ya Yesu. Reka tubishyiraho ngaho utagisubiza. Yesu yari afite urusengero rwitwa ngo iki? Petero yubatse urwitwa ngo iki? Paulo yubatse urwitwa ngo iki? Nuba ngo wowe amaze gushyiraho formulaire y'uko ibintu bikorwa. Ariko iyo formulaire ntabwo aturutse mu ijuru ngo ikugweho. Umurimo w'Imana ushobora gukorwa mu buryo butandukanye. Ahubwo ni nacyo kintu nshaka kubwira abashumba muri ino minsi. Ni mwiga ikintu cyitwa ngo change the way you think. Ntabwo ubushumba buhagaze ngo ni uko urusengero bawusenye. Umuriro wa Pentecote imbaraga wamennye amazi. Nimba kuko bari bawurimo bari barahamagaye bya mbere. Imana izabahindurira uburyo bwo gukora. Ubwo uwitwa Stefano wari watowe mu badiakoni wari uri gukoreshwa ibitangaza ariko bya hatari. Ubwo bamuteraniraga bakamutera amabuye na Sawuli ari aho ngaho ngo ngabitorero baratatanye. Icyo gihe ngo ubutumwa bukwira mu isi yose. Kuko bari barashyize imbaraga mu kwigumira i Yerusalemu kandi rabwiye ngo mugwere i Yerusalemu mugakomereza i Samariya no kugera ku mpera z'isi. Bageze Gaya hanurira nyine Pawulo. Reba ariko Gaya ari guhanurira Pawulo. Nese muri mu biki? Niba ngo hari ukuntu abarokore bageraho bakamera nk'abari muri entertainment y'ubuhanuzi. Aribi byavuyemo ibyo ngo ibiti biri kugwa. Donc umeze nk'uri kwinezeza uvuga ngo iravuze. Bya buri kanya iravuze. Bya buri kanya biravuze. Bya buri kanya. Ariko. Yavuze buri kanya. So rero byari bikwiye yuko bihabwa umurongo. By'umwihariko abankurikiye kuri Bwiza no ku kwezi. Cyane ko Imana rero icyo gihe yari yambwiye ngo ariko honyine mbivugira mu nzozi. Ntekereza ko babyibuka cyangwa bagiye banabisangayo. Nari nagize inzozi Imana inyereka ndi mu kigo cy'amashuri hagati. Ndangije buriya ari ikintu gitangaje ibintu bizacibwa. Ni amayerekwa n'amabonekerwa n'ubuhanuzi ariko inzozi ntabwo bazikizemo. Oya, iyo nkubonye ugira akisida, oya sha, wabaye. Ubwo uhitiranye inzozi n'iyerekwa? Aya mayerekwa. Reka nkubaze, uhitiranye inzozi n'iyerekwa? Koko, iyerekwa ubona ikimeze nka televiziyo ari ku manywa y'ihangu kano y'amaso. Aha, amayerekwa. Ariko ibintu ndota nsinziriye. Hama amayerekwa ni iki? Nkubaze, uze umbwiye ngo amabonekerwa. Umbwiye ngo nakoroteye ukora akisida. Baret uge ngo nabirose wari babiregeraye ngo nabirose cyo gero naraje mbanza kwirinda kuvugisha umuntu wese aba akora mu nzego mu buryo bumwe cyangwa ubundi ubwana ya hari giye mbira ngo banze uzu bimbwira ndakumitanye ubwana ibyo turabiganira na iyerekwa ryatambutse cyangwa sinzo zatambutse mbona ndi mu kigo cy'amashuri ndimo ngenda gutya nsanga abantu bari bari mu gice cyari kiri hasi ko hari pante gutya abari bari mu mashuri yo hepfo. Ndagenda mbegereye nsanga bagize ubwoba kubera ko bari bamaze guhanurirwa ko ngo hari intambara igiye kuba mu Rwanda. Yego. Ijwi rirangira rambwira ngo babwire ngo umuntu wese uhanura intambara ababeshyera Imana ntiba yabimutuma. Ndaje ndabibabwira ndaza ndi kuzamuka nca ku muntu wari uri kuvuga ibintu bitaryoshye ku mukuru w'igihugu. Yego. Icyo gihe no muri iyo video nakoze ndibuka ko nabyise gutyo sinavuze ibyo aribyo kone nabibonye. Ndangije numva ijwi rirambwiye ngo uwo nawe baraje bamuhamagare. Yego. Nubwo byavuzwe gutyo gusa ariko mu nzozi wumva ibintu akaba n'ibindi bintu wiyumvishe mutabyumvishe. Numva ko ari nko guhamagara umuntu bakamu uzi umukino wajyaga bavuga ngo zashokehe ngo ni muri rekura cyane muri kurura zigashokera muri kurura. Ndangije njya kuri Bwiza ndabuganira rero narose inzozi mbona ari abantu bari i Kigali biyumva yuko muri 2024 twazahabwa undi mukandida wa RPF utari Paul Kagame. Sinzana ibyo bintu mwabikuye Imana yambwiye ngo mubyikuremo. Yego. Ndangije ariko ntanga n'ikimenyetso ndagira mbaze ibibazo byawe ariko mbanira kuguha izo story kuko nkunda kuganira. Noneho hagati ndaza gusubiza ibibazo TikTok.
tanga ikimenyetso. Ndababwira ngo ni murewe umupaka wa Uganda na Rwanda urafunze. Icyo gihe wari ugifunze muri 2022 mu kwezi natangiyemo izo nzozi. Ikimenyetso muri bone yuko ibintu nta bihimbye nta naje kwibonekeza. Yego. Kabana bare kunchinja ngo maze imisi wende ubuyobozi bukureba nabi ngo manzi rikuvuga ibyo bintu kugira ngo bakurebe neza. Babaye nkomamashye. Eh kuko naje ndanababwira ngo abantu bari no guhanura yuko FPL giye guhirima ku ngoma cyangwa iciwe ku ngoma. Mana yambwiye ngo murabeshye. Niburi ari bimfashiraje batatura ibiti. Yego. Kuko muri kubeshyera Imana yanjye. Abantu baba hanze bajya muri comment zo unushatse waza no kujya turi kuno mu kigano wajyayo ukareba comment ko banshishuye. Bati wowe uri gukoma amashyi. Ubwo icyo ushaka bakiguhe. Yewe yewe. Uragira ngo bakurebe neza. Ariko ikibazo uje na wahanura yuko ngo harabiciye ku ngoma. Ko bamwohereza amaturo ariko. Abantu b'imisi bagwije abigisha bahuye n'irari rya. Ndanye ndaga noneho kuko muri buvuge gutyo. Murebe mu Uganda. Hazaza umuyobozi ukiri mutoya. Ugeranyije na ba Museveni. Niwe uzafungura umupaka wa Uganda n'u Rwanda. Yego. Nikandi umuyobozi azaba akunda abayobozi b'u Rwanda nk'amatwi n'amabinga. Nakoresheje iryo jambo ngo nk'amatwi n'amabinga. Yego. Nyuma y'amezi ane. Kainero gabaza i Kigali. Yego. Ari kuvuga ngo anko. Nyuma y'ukundi kwezi agaruka i Kigali umupaka witufungurwa atanu n'iminsi mikeya ikirangira. Yego. Ntago babandi bari bavuze ngo ndi gukoma amashyi ntibagarutse ngo bavuge ngo nyamaze wari wabibonye. Ngo banampe kwituro. Nuko abantu batubereye. Bakunda bababeshya wababwiza ukuri akakurya sine. Batari ko ntago werekwa neza. Anyway. Ibyo ndabivuga mba n'ikimenyetso none kankubaze ibyo navugaga urumva ari kibi kirimo acyano ko uvuga ko abantu bari guhabya abandi bababwira ngo mukuru w'igihugu ntagaza tuzamutora 2024 kandi iteko nshinga ari bibyemera ukaza wabwira uti yambwiye ngo barabeshya cyase abafite umutima babyikuremo nabavuga ngo ubutegetsi buriho bugiye guhirima barabeshya ngo babonye ibiti ngo nuko ngo igitakosha bazi guhima ntacyo ariko urya iyo uruhukuri bigaragazwa n'ibikurikiyeho abantu baje 97 bakatubwira yuko kabaye bakatubwira yuko abafite ubutegetsi bagiye kutakaza ko batabutakaje haceme imyaka 2027 ubwo buhanuzi wahawe kandi umuntu ahita kwiga ngo iby'Imana arije bitinda witujijisha uwo butanze 99 hariya muri ADPR kuri paruwasi hariya bagita ku gikongoro ugabaze paruwase iri hariya neza mu mugi bareta bimumva ko yitwa umuntu waje akatanga ubuhanuzi avuga yuko nibyo bari guhinga batazabisarura abantu bakareka guhinga bakajya birirwa biyeza uwo muntu wabihanuriraga akamara icyumweru agatera abakobwa batatinda nyuma baza umuntu wari uraho ngaho yemeye amavuta yazajya kurangura voka agasanga wa muntu yambaye madowadowa hasi hejuri igikote cy'igikoboyi na suppresse ahetse n'imbunda mwani magambo yari umucengeze okay. Ibi bintu twabanye nabyo muvandi njewe na nuzi umwuka yari 2010 Imana yampamagaye icyo gihe ubundi nawe uri umwa ADPR w'ikinyabyaha ujeje tari mungu wa diakoni wicazwa ku ruhimbi ariko ibintu nizere ko mwabihagaritse abana ba pasteli babicazaga inyuma mu mfuruka ko ngende umuhungu wa diakoni ufite inote mura cash akajya ku ruhimbi icyo nyuma ya pasteli ku ruhimbi handi Yorodani ibiri kumbi nice hejuru ya Yorodani simbatije rwose warajanditswe ariko nubatije ntabwo wabyumva ntabwo wanabyumva okay. Cyo zari giye nigeze kuza nambaye ikanzu nk'iyi ngiyi banga kongerana inyuma y'uruhimbi baravuga ati rero mwene diakoni biradukose so reka tukikomereze mutabazi ntabwo turi gutindana cyane dukomeze ntabwo nshaka no kugutindira ariko ubwo nari ndi kuvuga ukuntu 2010 twaguze ikigega cya roto cy'ibihumbi 700 ya sonatibe tugura umuceri w'ibihumbi 400 reba umuceri w'ibihumbi 400 muri icyo gihe n'uyu munsi nabwo bwari wabari mwishi wa 400 w'icyo gihe urumva wanganaga gute udufuka tungahe ngo nitubigure tubishyire mu nzu urumva umuntu ukubwiye ngo bigure abashatse kukubwira ngo bizava 2010 bya 2024 si imyaka 14 nibyo bakubwiye abakubwiye ngo biraba uyu mwaka right muri aya mezi ari aranga hagiye kuza none se hari cyabaye 2010 nkaba narakibagiwe
hari n'abatese byibuze bafata akagari cyangwa se umurenge mbe narabyibagiwe ubwo ibyo bishatse kuvuga iki aba bantu bigaragara ko babitubeshyeyemo imyaka myinshi ariko kubera ko ari abantu banyotewe ibyo bintu yego abenshi bo muri diaspora nabandi bari hano ariko yego bameze nk'abanyotewe kigiti kigwa ubwo kizagwa bigeze abantu bemera ko umuntu mwese kankubwire umuntu wavuze ngo nyabugogo ngo nk'inkambi wabonye views yagize wabo uburiya akweretse abamuhamaga nibwo wabona yuko kandi icyo giye mvuga kuri bwiza nari navuganye nayo n'umupaka y'Uganda waje gufunga ukabitarenza amezi atatu ko nta wampamagaye ni ibikwerekanga abantu amatwi yaba arabarya bashaka ibanezeza kandi bakabeshya ngo mutabazi nivanga na politike ngo bo nibivanga nayo niki gituma ushyugumbwa yuko harya ngo ubutegetsi bwahinduka mbwira nimba utari muri politike niki gituma ushyugumbwa I thought you were indifferent ntacyo byakakubwiye bumwe bugiyeho cyangwa bunini bugiyeho nimba koko utivanga kuki wifuza ko buvaho buriho ADEPR imbere ya jenoside yakorewe abatutsi yavugaga ko ngo nishaka kwivanga na politike ariko bashyiraho ishyaka ryitwaga Onisodec kuko hari irindi yitwa Parti Democratique Chrétienne PDC ryari ry'abagatolika cyangwa se ryari ishyaka Habyarimana ko bari bamubwiye ngo ashyire amashyaka menshi noneho ashaka gushyira amashyaka ameze nk'aho arayo mu kwahakwe yego ashyiraho iryo ngiryo ryubakiye kuri gatolika cyane ririmo n'abantu b'abagatolika bya danje bambara amashapure ya hatari ariko nyine ubundi ari nk'aho ari akana ke nyine yikontore yego akavuga ati ubwo nimbambwiye ngo hajyeho menshi yanjye noneho Amusa Fazil nabo bashyiraho yitwa PDI Parti Democratique Islamique ubu yabaye Parti Democratique Idealiste ubu bafite demokarasi ya ideyari demokarasi ideyari iyo baruzi ijambo ideyari icyo rivuga wakowe byumvishe demokarasi ideyari ni hatari iba ari ideyari ni ideyari ideyari ni ubu ntagatotsi kaba kayirimo irejejwe noneho n'abagatolika bashyiraho iryo ADEPR twatanzwe incabwenge ziravuga ati twatanzwe itikorera ryitwa Onisodec Onisodec rero mu gihe ideyare yasinyaga iri kuri side ya FPR bakiri ku murindi nyine ubwo Chrétienne yabaga iri kuri MRND na Onisodec yabiri kuri MRND iri mishishimura ibindi nabyo vuze muzabibaze Denis nabonye Dena abifiteho amakuru cyane reka nigarukire ibi bintu byo by'abantu bambeshya ngo ntibivanga ahubwo nibo bivanga cyane rero mugabanye kwivanga ahubwo ibintu by'ibiti byaguye kuki ubundi mubyivanga kandi ubwo reka maze nk'urugero rero nkunda kwiganira mvuga ukuri kandi abantu bakagira ngo hari ibibazo mfite nta bibazo mfite kubera ko mbifite bafite ahantu najya nkabigira birebire cyane yego rero kuva mba ntahagiye hano mba ndi kuganira ubu ngubu bashe nk'abarize iki n'abandi bose mujya numva nibyo bintu kuko ni benshi nabyumvanye ariko reka kuko uwo ngo wariwe wanditse izina kandi mwikundira reka mbivuge gutyo urarize iki afite kuvuga kumvwa kurenza uko umuvugizi wenda wungirije ko sinanamuzi njye simuzi umuvugizi wungirije ariko ndamuzi kandi yakoze video ibihumbi ijana ibihumbi magana atatu nese urumva uwo muntu wamukinisha uyu muntu abakubita uyu muntu kuko urabona ADEPR n'iribi bice bibiri ariko sinjye wabishyizemo igice cy'abintelektuele n'abanyamafaranga yego icyo cyaragiye kijya mu buyobozi bwa ADEPR kirazambya gikubita hariya none akaba igice cy'abivuga ngo twe turi abanyamwuka gihora kimaze nk'ikirebana na ayingwe n'icy'abanyamashuri b'abanyamafaranga ngo ni abanyamubiri ariko bakongera guhuzwa n'uko ituro nayishyura inzu bagomba kuyakura kuri abo banyamafaranga noneho bakigengesera ariko ubundi igice cy'abanyamwuka iyo yabonye ituro riva nko muri diaspora n'ahandi hatari mu bakristo ba ADEPR ahita abaremerana b'abanyamashuri ati wi biri nango sima agahita amanuka ndamukunda cyane uyu muvandimwe n'inshuti yawe noneho rero igice cy'abanyamwuka
mu gihe igice cy'abanyamafaranga n'abanyamashuri bagiye bakangiza administration igice cy'abanyamwuka cyarakugendeye gitoba ubwonko uzi ijambo bita gutoba ubwonko imyumvire yaha kifatamiri yagarara mu ijambo rivuga ati intwaro zacu nizo mwuka ati dufatamiri itekerezwa mu miti aho hano ati nakubwira ngo byara 15 ngo nikimbwiye ngo ngo ngurumba nyine ngo ibintu ngo planning familiale ngo ni icya ngo nabyumviye ku musozi ngira bakubise uyo na itade pere yo ku misozi ariko ko Paulo yabwiye Timoteyo ngo umuntu udashobora kugaburira cyangwa se kuyobora urugo rwe oya udashobora kugaburira abo mu rugo rwe cyangwa se gutunga abo mu rugo rwe narindi gushaka ijambo yakoresheje no gutunga abari mu bihanyuma y'abapagani uyu muntu ukuza kubwira mu bya 12 ube mu bihanyuma y'abapagani harya ufite iki ibintu abivanye noneho rero nuba ngo abo bantu ADPR nk'ubuyobozi bizi neza katariyo iyigisha ariya jambo rwa mu bya rimwororoke ntago ari iryigisha ariko ikibazo cya ADPR na gatolika abapadiri bafite ibintu atajya ku ruhande yigisha cyane birenze national ariko ADPR ushobora kuzugagara ku ruhimbuka kuvuga ngo mu bya rimwororoke niko yambwiye ndikanyarira kandi atari byo biri defini muri doctrine zayo kandi kakureka ukabivuga ntina gucyaha inyuma wenda kaza nunda akababwira ngo byarabakeya nawe ikamureka akabivuga none uruhimbira umwe ruvugirwa ibintu bitatu bitandukanye kandi biri totally opposite none rero bano batitira barakugende bari batitiza nyine itorero mu bijyanye n'imyumvire nuwa ngo bari babanyamafaranga bafite ubuyobozi n'amaturo n'ibyaha ariko bano bandi basigaye bayobora imitekerereze harya buri uyobora ADPR nuwe uyobora imitekerereze abagufite inshuro zose ugariza inacyo bazafite ahubwo nayo baramuyoboye reka ngo urundi rugero ariko cyane nanjye nkunda kuvuga twinshi igihe kigeze kuba ku gihe cy'umuntu bita Samuel bwari bw'itorero nimba yarajya hano mu rusengero ngo bakamusohora nimba byagenze gute siri kubyibuka ariko siri kubyibuka agiye ku rusengero ku muhima bakamusohora nimba yaragiye sinzi ukuntu byagenze haza umuntu bitaga ni kavamahanga ndumva ari we bantu aravuga ngo imuri muzihishe harya n'iryo jambo yavuze mfasha yavuze ngo imuri bazihishe amaturo ya ADPR arakushumuka njya numva ibihuha ariko n'ibihuha ko sinkora muri sekretariat yawe bashobora kuba batura miliyoni 400 ku cyumweru kimwe saba kristo se miliyoni 280 abanarenga bashobora kuba ari ibihuha ariko ngo baye make yawe miliyoni 200 ni yari n'ituro bava noneho rero ngo yarakushumutse remera ku muhima nayo hose nyine abantu bashobora gutura miliyoni 5 zirenga mutabaze ko nawe ugira menshi nk'ubu ngo amaturo y'abandi wayaramenye kibazo urundi yamenye ni den America ifite shandarizi ka triliyoni 35 z'amadolari. Muri umutwe wanjye umenye ibintu byinshi, nimba byose yabindeba. Ariko reba nimba umuntu yagabanya amaturo kandi atari na diakoni. Kubera ijambo avuze gusa. Nindi uyoboye ADP. Niriza iki cyangwa nizaye? Ndakubaje kuryo. Subiza. Niriza iki? Ahubwo iza yarayobowe, nicare yige. Oya iza yayoboye administration. Ari we nyobozi ariko nimba umuntu ari we uvuga bikaba yategeka bigakomera kwara yavuga n'ikintu aba bishop bavuna ingoma batamenye muri Zion gitwaza ikintu avuze muri Zion kingana n'ikimana ivuze cyo rero kuvuga ngo muri aba bishop reka twibaze ari mwebwe nawe nindi uyoboye Zion wikirwa rujya mu bintu nka restoration yirukana amasasu hariya Kimisagara bari bayobye nindi uyoboye burari ikintu nabonye leta itagikinisha umuntu uvuga abantu bose bakavuga bati nibyo rati byuvuze uyu muntu ntago ijya imusuzugura bo bazi ubwami uko bukora turavuga ikira uwo muntu baramwiyegereza babona kumwiyegereza byanze kubiti ngonje kubera iki uyu muntu arakuyobora nicunze nabi ubundi iyo yanze kukuyoboka bari impamvu ihagije yo kumustriking ubundi kubwami bukora nubona umuntu
witwa ko ari wowe uyoboye ariko ukabona we ibyo avuze byemerwa kurenza ibyawe ufite choice ebyiri mwiyegereze cyane cyangwa umushyu choice ya kabiri mu bisheke mujyana mu striking wa tra striking okay ko bimeze ariko adepe ntabyo yakoze nakweretse abayoboye abayoboye byanya bari bande araba fitimurizike kanyite timurizike ariko gureta wumva ko harimo nawe akava amanga nyine harimo abo bantu nyine abo ngabo ati shi baba ndi bavuga ngo biri nango sima te wiwi zomen zebra abo bantu rero kuva bayoboye nuguhita umufata ukahita umukubita sarere y'ibihumbi ijana ugahita umwa iyo title yitwa kazaba yoboye amasengesho ugahita umufata ukamu kamujonya kariye ariko imutere yiri yarakwa kuyobora naye umuretse akaje anyamfasha siko yongo yabasohoye wenda tajya mu bintu byinshi abantu tajya gukwa kuvuga abantu ko ntago ngira uwo muco ahubwo nge mba mbivuze attitude educative kugira ngo tugire icyo twigiramo okay abantu benshi ntago bazi ko tuyobora ubwami kandi ubwami bugira amahame bukoresha ayo mahame rero ubugomba kuyamenya no kuyazirikana no kuyigengesera nigarukiye rero abantu bagiye bahanura ngamaraso ramenetse ngo biri bya gatatu ubwo nibone nuza ni uyu nguyu meshake bose babeshye imana niko ngiye yambwiye none rero yo nge mvuze ikintu gihabanye n'icyo ndi yavuze kandi nawe ari umutumishi ndabwira ngo let's wait and see reka tubihanga ya maso yacu abiri dutegereze reka tubihanga ya maso yacu abiri tubitegereze okay kuko Yesu yitwaga ikiruwa cy'umunywinzoga n'umusinzi kandi nibamubeshyeraga Yesu yanywaga inzoga ariko kumwita umusinzi byo sinzi aho bari babivanye ntiyasindaga nabo gitororo muyo bafunze ridatuzima gatozi yitwa amanyura amazi abanywa gake se n'amanyura amazi bitandukanye ubwo utekereza ko banywa gake nk'uko babyanditse muri iryo zina kubwira inda zabo aya neza utekereza ko ari gake banywa uburyo umuntu ageza byandika mu izina ry'itorero abari hamye aha na abamanyura amazi bari noneho rero reka tubitegereze ariko reka nibaze ikibazo kimwe cyoroshye timurize iki izatona umunongano cy'abashyire muri sare uwabashe wese kuvanga amaraso ramenetse igiti kiraguye everything ibintu nk'ibyo tumutume ngo twereke abantu batatu wahanuriye ibintu bifite precision itarenze amezi atatu batatu bonyine yego perezida yabyise ngo umuntu akakurindagiza shango warize shango nta nibimenyetsa guhaya reba ko nge navugaga ibintu byiza ku gihugu ariko nabahaye n'ikimenyetso kandi none se 2024 ntabwo twamutoye bazanye undi ariko nkubwira bampaye itu azabatsinda Kagame bakuye mu rugero mbivuga 2022 nabo barabizi ibyari mu mitwe yabo 2024 baramuzanye turamutora ubu bazampaye turo kiragiye wenda bumvaga ndi kubihimba ariko n'ubu ngubu baracyabyita gutyo reka nibatari rwose ufite abo se bafite aho bari bugeze reka mbiretse ibyo wihoreye noneho rero bazatwereke batatu cyangwa wowe urabazi ibintu umuntu ahanura agashyiraho precision nk'izasamuye nabo urumva Samuel yabwiye Sawuli aramubwira ngo indogo bazabonetse iwanyu bahangayikiye wowe tuvuge ko cyagiye iyo habari telefone Sawuli agahamagara mu rugo bari kumubwira ngo iki kwazibonye aho wowe uri hehe ibyo bikagaragaza ngo Samuel ntavangiye kabiri aramwambwira ngo urava hano ugende uhure mu masangano y'imihanda urahura n'abagabo bikoreye ibibindi ngo baratangira guhanura nawe uhere ko umukuze waronora nawe agiye bimugendekera uko uyu muntu urabona atarimo ngo nta jambo na rimwe rya Samuel ryigeze rigo hasi none ka nkubaza ikibazo byibuza nyereka uprofesa eshatu zifite precision itarenga amezi atatu yego mbese bya bintu ubwira umuntu ukamubwira ngo nta mafaranga ufite mu minsi itatu iri imbere urahamagarwa n'umuntu uri muri Canada arakubaza amazina yawe akubaza nimero de konte ukamubwira detaye kandi koko ya Mr. Tuyashira wa muntu akamuhamagara akamubaza amazina na numero de konte ukamubwira azagushyiraho miliyoni 5 zuzuye none muhanuzi iyo umuntu afite témoignage eshatu nkizi
yarangiza akabona nimba ari nibyo bitibigwa aho twajya kubyemera. Okay. Ariko nanone iyo temu wanyaje igomba kujyana nibindi bimenyetso bibiri. Yego. Yego. Nk'ibyanjye byajyanye n'ikimenyetso kivuga ngo umupakuru afungura bitarenze amezi 6/2/2024 Paul Kagame tuzamutora. Birasohoye byose. Byose byararangiye. Ubwo ibyo egare uhanura ke FPL ndaguhirima n'umunyamitwe ushaka ituro ryo muri diaspora. Rero nimba urishaka rishake neza. Noneho ureke kubeshya ngo irambiye ngo none ngo abaturage b'abanyarwanda bashye ubwoba hejuru yawe. Yego. Ibyo ngibyo birakwiye ari nacyo kintu kiswa kajagari. Hari n'iyo abantu babonga kajagari kango disa kajagari koko nese wagenaga muhanda abonaga kajagari nako kajagari kubuhanuze nako kajagari ko kujagaraza abantu mu bitekerezo. Nuko ujagaraza abantu mu bitekerezo kurenza uko ari kujagarara kwisengera ubwishi bwazo uburyo zirahanamye cyangwa se hari ubutumburuke mu byukuri icyo ngicyo abantu bacyumve gutyo kandi abantu batuza umuti bese ubundi bazadukorere compilation y'ubuhanuzi bwanwe R97 bubeshya ngo karabaye karabaye kugeza 2024 ibyo ntago ari ibintu bihagije kuvuga ngo watubeshye 97 akagaruka akatubeshya 2010 tukaguri ibyo bigega akatubeshya 2010 ese bazatubeshya inshuro 100 kugira ngo twumve ko ubuhanuzi ari ibinyoma. Wenda Apotre Mutabazi kugira ngo tunakomeze twinjire mu bibazo by'ingirizo. Impamvu nari muze ngomba gutanga ibimenyetso bibiri kandi biri actuelle nuko Gideoni hari hari ubuyobozi cyangwa icyama cyangwa FPL icyo gihe cya Gideoni yitwaga abamidiani. None Imana yumbwira ngo genda barwanye. Mwani magambo yari vuze ngo anamwakimimenye. Iriya system ngiye kwihirika. Yarabwiye abamarika ngo ahantu ndashaka kugira ngo mpuhe. Hatohe hajandame haratoha arangira ati byo nibihagije ndashaka hahite humuka ibyo biraba areba bivuze iki biravuze ngo ibyo bimenyetso bibiri byari bihagije kugira ngo yumve ko koko yagenda akabwira Isiraheli ngo ingoma y'abamiridiani irahirime noneho nkibaza ngo kwagiye ishuri ry'abahanuzi muri ADPR ryabigishije iki kabiri. Ese ubundi ni abantu babonaga yuko bikwiye yuko aba bahanuzi cyane cyane baza kuri YouTube no mu byumba by'amasengesho bakwiye gukoreshwa ingando. None nge cyo nibaza kuyango dusatire na nibibazo by'ingenzi twateguye uyu munsi. Mu cyumweru gishe cyangwa mu minsi ishize hari urutonde rw'insengero zigomba gusenywa ariko bibameshoninga cyane mu ntara y'Amajyaruguru. Bo ariko haza gusohoka kandi Kariste wivuga ngo mentioninga cyari mu ntara y'Amajyaruguru rwa rutone ndwi ntara y'Amajyaruguru iguru yonyine yego gicumbi ifitemo insengere byiri gakenye nta ifite ubwo izindi zisigaye zose kari 52 nizo muri Burera Rulindo yego na Musanze yego ariko hari ingingo bagaragaje bashyira amatorero mu byiciro byose abanyarwanda barabibonye barabikurikira ariko n'icyo nshaka kugarukaho ntago nzigarukaho zose ndagaruka kuri iyi ngingo usoma iri liste neza yego bajya none ku munyamakuru wuzuye nimba arasomye iri liste neza insengero bavuze ko zigomba gusenywa bazishinjije ibiki hari zitari zegerenga imihanda hari zidafite ibyangombwa hari zitari mu miturire komeza hari zitari mu miturire iziri hagati mu baturage hari ziri hagati mu baturage hari aho none nashakaga biriya bintu ubizanye ugahita ubyapurika muri Kigali azasigara zingahe none se ko bavuze ngo ni ntara y'Amajyaruguru hari amategeko asigaye areba intara y'Amajyaruguru ku buryo UCC iri muri Kicukiro exactly hagati y'inzu mbese ifatanye urukuta rw'urusengero rufatse ku nzu neza no kuyindi na hariya no hepfo no haraguru kagomba ko kariya kantu bakazakaprika muri Kigali hatazacu wambaye. Icyo nangiye kwibariza kuri oya n'izindi ntara wenda zizabikora mu gihe cyabyo ariko sinzi ko babikora mu Majyaruguru urugero babikoze mu Majyaruguru yonyine natangira kwibaza ngari nuko afashe kuri afashe aho yo hirya kuri FDLR afashe aho ngaho hirya kwa Kisekedi ariko se buri uburengerazuba nibwo ufashe kwa Kisekedi kurenza na Majyaruguru wowe yego icyo gero ntago ambwa ko babikora hariya mu burengerazuba bikabura kubayo kabiri buriya birabyuma bisaka imodoka bashyizeho n'ibisaka ibisaso. Ni ibireba Kigali cyane kurenza uko bireba intara. Yego.
none se ukashaka kumbwira yuko Kigali ho izigomba gusengwa ze ntabyo nzi okay ariko kaza tegereza hariya nabonye imisengero 17 za DPR muri 55 imisigiti niba ari ingahe sinibuka niba ari 3 Anglikani nazo ni nyinshi haza munane naye macaca atandukanye harimo urusengero rw'inshuti yanjye Bishop Prophète Gilbert witwa Baraka Holy Church mutete muri gicumbi kandi rwo rwonyine ntekeza yari yarubatse ubwo Imana ifite ukuntu izamugenza okay apotre ikibazo cyanjye kiragira kiti muri ibi byiciro biyindwi bashyizemo abashyizeho amadini kuki bageze ku cyiciro cya gataga cyangwa ADPR entre parenthèses abitwa abakristo bose abitwa barokore bose ariko abandi bagiye bihariye ubwabo ako bageze hano ngo ADPR entre parenthèses abitwa barokore bose nabandi ntago bihariye bakurikije hamere ivuga ngo icyiciro barashyiramo abantu bagira imyizere ijya gusa urugero ntago babwira umwadepere ngo ajye gusengera muri gatolika siko kuri ntago babwira umudive ngo ajye gusengera muri gatolika bavuga ko papa ari nawe ufite nimero 3633 so abadive doni urabona ngo donc ni byiciro kurenza uko bavuga mu gitorero kiza gatolika ni icyiciro ukwari nta kindi kizera nk'uko bo bizera yego no urabona kuri karindwa rero bahaye kugize bahaye bayeretse kandi igira urusengero rumwe ngere nzi mu Rwanda cyase nimba ari nyinshi nizirenga 10 yego ariko nta bantu bajya gusengera mu bahaye n'ababahaye ntawo bajya gusengera ni nabo bamenarinyo ababuranamu buriya babona bajya ubundi se bwo nawo ze mbavuga ababuranamu babagiye bisabisanga hehe to icyiciro kitwa kiza gatolika kirukwacyo yego ari nacyo hari abavuga hasi ngo mu murenge ntago azarenzana gato gusengera biravuze ngo gatolika ntigomba kugira abikiriziya birenze 3 mu murenge umwe eh ni buri dini oya ni buri cyiciro ukiti dini byite buri cyiciro ntiyagomba kubura icya kabiri uremera dukoreshe definition ya mpyisi pastor mpyisi gutandukanya dini n'itorero ehe cyose ari mu bahinduye biriya yego hari umunyamakuru w'imibajara amubwira ngo itorero ni imiryango y'imyizere ishingiye kuri Kristo niyo yitwa itorero ariko idini ni kundi kwihuza kose kwitwa ko ari imyizere ariko kutazana ijambo Kristo urugero nta torero ryitwa Isilamu ribaho ariko aba idini yitwa Isilamu idini ya gakondo ibaho warumva itorero ryitwa gakondo mu yandi magambo wavuga ngo idini ya ADPR ukongera ukanavuga ngo itorero rya ADPR ariko ntiwavuga ngo idini ya gakondo ngo unavuge ngo itorero rya gakondo nk'uko bavuga ngo kare urayiza ariko impande nyandinganire kare yose ni urukiramende doko kriteria urukiramende rugomba kuba rwujuje kare zose irazuzuje ariko urukiramende rwo ntago ari kare yego nkuko abakobwa bose n'abagore ariko abagore bose ntago ari abakobwa yego ndabyumva cyane noneho rero ni nako turi bugende tukoresha iyo definition yitwa idini hano rero ni amadini n'amatorero itorero bita katolika riri mu cyiciro cyaryo ukwaryo yego bafata niyitwa EAR bayishyira mu cyiciro kimwe na EPR abaporoso bose babita ko ari igikabisa abaporoso yego bafata iyitwa abadivantiste b'umunsi wa karindwi bashyira mu antrepartiso haramutsane n'irindi dini risenga ku munsi w'isabato naryo barigira umurwi ukwawo ariko mu Rwanda nasanze ntaryo mu mwisinge ndayaza nzaba batista basenga ku munsi wa karindwi ndabazi muri Amerika babaho duko hari amadini menshi asenga ku munsi wa karindwi ariwo twita Saturday kane bafata iyitwa AEBER EEBER RBCR bose iyi bebe igenda igarukamo ni batista yego ubwo ni umurwi witwa batista yego ubwo babonye ko abatista bajyanye muri Anglikani hari ahantu bagira bakasanga imyizerere iragonga yego so barabwira ati abatista reka tubasigire icyiciro cyabo ubwo bivuze ngo n'abatista EBR do tufashe umurenge urimo EBR AEBR RBCR bavuga ngo buri rumwe rutanga urusengero rumwe ariko mwese rukomatanya itarenze insengero eshatu okay iki cyiciro ntikirenze 3 Anglikani mwite nkuru nk'ankuru rugero rwa Isaro ncanga umurenge wa Byumba aho ntuye Anglikani ifitemo katedrali kasidro bisobanura iki bisobanura intebe ya musenyeri yego buriya muri Anglikani muri katolike n'andi aba musenyeri musenyeri bariwe mushumba abandi mwese muba muri abagaragu yego nkuko muri Isiraeli Mose niwe wari umushumba Yosuwa ntandwe rwa twa umukozi w'Imana yari umugaragu wa Mose muri Zayoni
habamo umukozi w'Imana umwe witwa Gitwaza. Bariya bishop bose bashaka kumuhirika, bari abagaragu ba Gitwaza. Ariko ikibazo ntabwo barabyumvaga. None usanga muri ADPR diakone ndi umukozi w'Imana. Umuyobozi wa korari wapi? ADPR igira icyitwa abashumba. Wowe n'ukizi? Yego. Umushumba ntaba ari kuri paruwasi? Yego. None se ni gute umuntu uyoboye umudugudu yita umukozi w'Imana? Okay, tugiye muri technically, mvuze technically. Yego. Technically buriya bari bayoboye ku midugudu bashatse bavuga ngo turabagaragu w'umushumba wa paruwasi. Umuyobozi wa paruwasi aho ni umugaragu. Ntawe ugukwiye kuri gukorera Imana. Ariko noneho rero gatanu ADPR igicumbi Anglikani ifite iyo cathedral intebe ya musenyeri ikagira n'izindi nsengero zirindwi zose zikaba umunani mu murenge umwe wa Byumba Anglican Church. Noneho insengero eshatu aho ziri hari n'amashuri doko n'urusengero ruzengurutswe n'amashuri cyangwa se amashuri ari hepfo yarwo eshatu ubu kandi kumwe na EPR. EPR ifite agasengero keza ariko nicyo cyonyine gafite kuba ari keza gatoya keza. Yego. Nta shuri, nta rerero, nta gardienne. Yego. None urumva yangirikana itazayitimira izi nsengero eshatu yemererwa mu murenge. Byarangiye. Dore ko yo inategetswe gufunga eshanu aya mabwiriza aramutse ashyizwe mu bikorwa ko ntagara abofisho. Ariko byigiwe mu nama kandi bihuza n'ijambo His Excellency yavuze arahiza PM n'abadepite. Yego. Rero kumva yuko kuba barabitekereje birarangiriraho ntago ariko mbitekereza. Ntago byaherera. Noneho rero urumva ko ngaho Anglikani ngiye kukwereka ubundi se nize Anglikani nubwo tuba twatinze ariko reka nihute mpagere kugira ngo banumve burya nibwo inkuru bayinjiramo neza nibwo mba mbateretse mu ndiba y'inkuru. Niko TV1 ivuga ngo at the center of the content hari cathedral nyine ya Saint Paulo Wera mutagatifu Paulo Wera niko yitwa ubwiri wambutse umuhanda uvi wanje wambuka uhitugwa kuri cathedral. Hari urusengero rwa Kibari, hari urusengero rwa Nyande, hari urusengero rwa Rugando, hari urusengero rwa Kivugiza, hari urusengero rwa Rukerereza, hari urusengero rwa Miriku, hari urusengero rwa Ngondoro. Ni insengero munani za Anglikani. Ubwo ari amabwiriza bayakomeje gutya batagiye kuri tere ngo bayeditinge cyase ngo banshake mbaye igitekerezo cy'uburyo bayanoza ko ni cyuma mbereyeho. Ahantu bazasiga katedrali n'izindi ebyiri yego wenda Kibari na Nyande cyangwa se wenda Miriku na Hesimbizi. None periyo urumva yuko izaba ibwiwe ngo umubare wanuzuye uretse n'ubwo ngo mujye kuzana ibikorwa ngo byungana leta kugira gufasha imirimo myiza ariko n'umubare wuzuye eshatu zuzuye yego zabiteguye mbere. Kiriziya sinzi nimba hari kiriziya zirenze eshatu mu murenge ntazo nigeze mbona cyetse ndatugiye hano hari Saint Famille tugahita dufata hari Saint Michel ubwo eshatu zaboneka mu murenge umwe simbizi ariko niyo mpamvu nyine bagomba kubyiga neza bageze kuri tere. Ubundi umunyamashuri akora icyo bita case study ukagenda ukareba none mu kwandika ntubihindure kugashyiramo nota bene irenga yobora ariko ahantu bigaragaye ko hasanzwe hari amatorero kandi yamaze gushyiraho n'ibikorwa bizajya byemerezwa kuri RGB hari ofisi gutya na gutya na gutya na gutya bazajya bahasura gutya na gutya none icyo gihe ukabya applica ariko bifite exception bagiye aho batazandika ngo ntatorero rishyashya rigomba gufungurwa. Ubu se none masika aje kuvuga ngo ndashyirana uruganda rwa miliyari 10 z'amadolari ariko ndafungura n'itorero wamubuza uhereye niyo ryaba ryo abamansuzi kandi ryo abamanyura amazi niyo ryaba ryo abamansuzi kandi aje yuzuza ibisabwa. Ubwo hari ukuntu wandika ibintu ugashyiramo breche breche uza kweperamo mu nyungu z'igihugu. So rero ibi nari mbivuze kuvuga ngo tugeze kuri ADPR. ADPR icyiciro cya gatanu nabitwa abarokore bose. Ubwo harimo za ADPR, Zion Temple, Restoration Church, Nazarene Church, Rayono, umuriro wa Pentecote, yewe Helicopter Church, abamanyura amazi, Miracle, abasogosi, hano bavuze ngo n'abasenga ku munsi wa karindwi bose ndabyibutse si bo bonyine. Abagorozi nabo basenga ku munsi wa karindwi ndabyibutse sa ntagara abadivantiste bonyine. Yego. Nuko bazasanga abo bagorozi nabonye bari kubafungira ngo nta n'ibyangombwa kandi bavuyeho ubwo urumva ko nyine ariko bari basanzwe barimo twakomeje gatatu Isilamu karindwi Bahayi. Isilamu ntituyivugaho, Bahayi ntituyivugaho. Ubundi se Isilamu niyo ifite imisigiti irenze itatu mu murenge waba uyirenganyije. None se ubugiye nk'umurenge wa Mbandazi urasangamo aba Bahayi
urasanga amasa imisigiti tatatu y'abasilamu yani nabwo narimbumvisha urasanga imisigiti urasanga imisigiti tatatu y'abasilamu bivuze ngo ufashe gatatu gatatu kuri byiciro birindwi birahita biba 20 insengero 21 donc umurenge uzafite imisengero nyinshi ubwo ni wo mu mujyi muzarenza insengero n'imisigiti n'imakirizi ya byose n'amakanisi biteranyije 20 ahantu 21 ho gusengera ariko nko mu cyaro cy'ambandazi uzasanga katolika ifitemo kirizi imwe ababahari ntabahari adepera rizo nyinshi umusigiti ntawo cyangwa so hari umwe adepera zari 8 bazisigare 3 ubwo andi macaci yose muri uwo murenge zimya ceceka funga kinywa ibwe nibiti byanyu bigwa uje kugwa mu manga none se nange ndi kwinterprete ibyo mbona kabiri urusengero rufite icyumba kijya gihanurirwamo ibyo bintu by'ibiti byaguye nirwo bazahitira kuri site nimba ari 8 uruvugirwamo ibiti byaguye nirwo bazafunga kandi urabizi insengero nyine ziba ziriho babanyamashuri ntago havugira ibiti byaguye nabo bahita bakugira ati umwanya ntawo bavuga ceceka wa mwana so bivuze ngo ibi bintu bizikemura umuntu wanditse inyandiko ngewe nashatse kumuharanka ndamubura n'umuhanga azi gukemura ibibazo adasakuje ari agapapuro asohoye gusa nta kibazo ntabwo tubabujije ariko ni murenze 3 mu murenge ubwo mu yindi mu byiza ariko hari igihe abafite database ariko ubibona ko muri buri murenge ADEPR irengejemo 3 njye nasomye inyandiko iri ku gihe ese igihe kirabeshya ya Yusta Kayitesi ivuga ngo ADEPR muri Kigali igira urusengero muri buri kagari niko ya niko yavuze cyase nimba arabahimbye akantu njyano nkaze cyane muri bu mudugudu abari mu buri kagari kari muri Kigali karimo n'urusengero rwa ADEPR buri kagari kari muri Kigali zirarengora umwe okay ntabwo ari rumwe mu kagari ubwo ro bazasiga eshatu mu murenge si mu kagari noneho wowe nimba umurenge ufite utugari turindwi buri kagari kari gafite urusengero naze fata kinyinya kagari ka Murama harimo paruwase nabwiraga ngo yakuruye amakuru mu mushumba ngo ni ukuri ngo nakuruye amakuru umuntu arambwira ngo muri Kimisagara bazasigenye urumva kwiga gatatu ishobora kuzahindukaho kidogo ariko n'ubundi mubaruka bawegereye aho iyo gatatu ngo cyangenye cyangwa eshanu ngo bizaterwa ariko nubandika itegeko ngo umuntu wari yaruswa ngo azajya bamuca ngo inshuro eshatu cyangwa eshanu zayo yari yaruswa oya ntagara kuko genda gake niba bwo ngo turasiga menye urumva bashaka kwandika ngo ni hagati y'eshatu n'eshanu bazaharira na kuko rero tegeko rivuga ngo umuntu ari ruswa rwa ngo baraguca inkubwe eshatu cyangwa eshanu kugeza kuri eshanu niba bwo ngo hagati y'eshatu n'eshanu aho bazajya babona biri ngombwa nka ngo nakubwira ngo irikani bazazigira eshanu bafunge ebyiri zonyine eperi mu bisheke mu bishokora bisheke babikojonjo noneho nibajya Kimisagara rwa ngo tubemereye nye seshanu nenye seshatu bazavuga ngo okay ADEPR wasanga arimo ADEPR icumi muri Kimisagara Kabusunzu urafunga ADEPR Kabusunzu uturutse none ikibazo uhasanga hari ikitabasha cyitwa restoration uretse kuba ishinja ko nta ruganda ifite cyangwa se nta shuri ariko ibindi byose ariko ushobora kugenda igahita rushyiraho cye kitabashwa rero hari igihe batazagifunga ubwo murenye habe yavuyemo rumwe asagarisha none uko bizi kuri uriya muhanda ntihari udusengero tuba turi hejuru ku manegeka turi ku mukingo hejuru ngo pentekosta wati ngo abahamya ba yehova ngo sicyo ese wabonye ko abahamya ba yehova nta cyiciro bafite ntago bari mu cya ADEPR nabo bari mu cya ADEPR bari mu cya ADEPR n'abandi barokore bose none se babashyira mu kimbo babahaye muwasenga umunsi wa karindwi usaba usengaho Nwango bagiye kugabana na ADEPR. Nwango rega ko ibibazo byose twabitejwe na ADEPR. Uyu muhanga nakubwiye ngo ni umuhanga, ni umukozi w'umuhanga uyu mugabo. Yafashe abatera bibazo bose abashyira mu muba umwe na ADEPR. Ashyira mu ideye. Azana ikintu bita umuhini. Agiye kuba mara. Bibiliya bango bifite ngo byapfapa bihati imihini. Ngiye kuba mara ubwo bupapa. Kandi ntasakujanyije namwe. Nijambo rya excellence yaravuze ubundi conscience yanjye inyemeza kudasesengura Paul Kagame nka perezida wacu ahubwo nsesengura ibyo yavuzeho nkajya mukotinga kugira ngo ntayoba ntatana yaravuze ngo erega ubundi ngo
ngo ariko umuntu akurindagiza warize ngakugira ibintu zafite n'ibimenyetso ubwo urumva yaravugaga wa katolika ndakubajije urumva yaravugaga wa katolika oya ADPR nuriya mubaba ari kumwe n'abarokore bose urumva yaravugaga abangirikani none se urumva yaravugaga abadivantiste none se urumva yaravugaga iberi ababatista none se urumva yaravugaga ababahaye n'isiramu se yavugaga twamaze kumenya abo yavugaga rero mu rwa gatanu none yaravuze mu rwa gatanu aravuga ngo ahari amatorero twaje dusanga hari ngo nta kundi wayageze nabwo ashyiramo ijambo rivuga ngo nta kundi wabagira ngo tuzi nanjye narabasanze ngo ariko abo baje duhari nanjye naje mbasanga umuntu wanezwe ngo umuntu simwita umuhanga se wowe wabyandika ariko uzi umuntu ureba ikibazo gatanaga akongera gatanaga kandi agati ndagikemura tudapfuye ubusa ufite uruganda oya hoteli cyitonderwa uretse idini ya gakondo irihe aho hantu iyindi dini yose ubwo idini yindi yose ni isilamu n'abandi batemera yesu cyangwa itorero ridafite ishuri ivuriro fagitori uruganda hoteli cyangwa ikindi gikorwa cyunganira leta mu mibereho myiza y'abaturage izafungwa ubwo leta ihita yandikaho ngo yakobo idini itunganye kandi yemewe nifashe imfubyi n'abapfakazi igasura imfubyi iyo dini idafite ibikorwa bifasha abapfakazi n'imfubyi mu iterambere n'imibereho myiza leta yasomye muri yakobo irangije avuga ati kuko iyo dini atari iy'ukuri reka tuyereke reka tuyereke icyo tuyifashe idini gakondo ni iri idufashe nta baraguza bagaterekeye none se nabura bavuga ngo bashinga ishuri ryo kuraguza cyangwa ry'abaraguza abo ngabo ntacyo bababaza turagenda tujye ku yindi nkingi ivuga ngo umurenge uzarenza nta murenge uzarenza ahantu hatatu ho gusengera ahandi hasi barivuga ngo uzahitamo kuba umuvugabutumwa cyangwa umunyapolitike ariko ntiwajyaga kubona ukabona meya ugasengera ahantu kuri ADPR cyangwa mu badive kandi azi n'ibyanditswe reka mu gicumbi yigeze kuba ari umushuti wanjye w'umudiyakoni neza umudiyakoni buriya rega n'umupasiteri sinakwiye ko abadiyakoni aba ari ababoyi b'abapasiteri ni nabo bafata ibyemezo sinakwiye se ko abadiyakoni nabo nyine ni ubangwa n'extension y'umupasiteri cyane sinakwiye se ko burya umushumba kasidro ni bishop muri anglikani no muri katolike abandi buriya bari abapadiri aba ari intumwa za bishop uri muri ADP avanga ni uko binitwa ntabwo mbihimbye aba ari intumwa za musenyeri yego bivuze ngo rero nimba uri intumwa ya musenyeri nawe uri busenyeri cyangwa se nawe uri wagiye mu kimbo cye nk'urugero mu Rwanda umwambasaderi umwita umunyapolitike cyangwa se umunyapolitike none se umwambasaderi si intumwa ya perezida ahari perezida bahari none si intumwa ya musenyeri noyo urayita iki icyo musenyeri aricyo nicyo nayo none ugasanga umuntu ni umudiyakoni ari na meya bavuga ngo dukore inama ya joke y'umutekano ngo dufite igabo undi ari muri korali ubonye umuvugizi wungirije kuri cano ye aracuranga abana bakaririmba kandi no gucuranga nabyo ni ubupasitori ariko njye najyaga mpura nawe kuri sheri niho twahuriye kera akiri nka kapiteni mfashe inanga yanjye ubu ibintu byo gufata inanga uri koroneri uzajya uhita umanukana n'iyo nanga ubwo nawe urabyuka ariko yasize umurage mwiza ntacyo abana barakomeza yasize umurage mwiza ariko wumve ko we yabikapusa bikiri kare ibintu byo kuba yajya kuri cano y'akaririmba arabireka no kujya mu rusengero akaririmba urumva ko byarangiranye abana be barakomeza cyane n'abakoroneri nari nzi bajyaga bajya kubwiriza za gisenyi akashyiraho n'abahungu bari bugende bareba kutazamura telefone ngo muri kodinge ariko urumva kuri ino nshuro ngo niyo wabikora ntawe uri kuri kodinga ntibyemewe cyangwa se aya mategeko namara kujyaho ariko nubwo muvuga ngo aya mategeko ntarajyaho nk'urugero iringiri ryo kutaba umunyapolitike n'umupasiteri naje kumenya amakuru akoze nk'ubu abantu bambaje banayakuye inama ya ekisitendinze y'umutekano nk'ubu abanyarwanda kuba mutabazi nanjye ngira umunwa nk'ubu ngubu umenya amakuru yavugiye muri iyo nama gute ariko nyine umuntu wese uzi ko afite icyumba cy'amasengesho iwe
kandi afite umutuku ku ikora. Aronzi yahamagara abwira umudamu ati nze kuhagera nsanga. Niyo nzu mwayisenye mwahagize imbuga. Noneho icyo kintu ati kandi kitushyiraho abayede. Dushyiraho jaride. Witushyiraho jaride ku buryo n'ibimenyetso. Yes! Barahamagaye amajaride mu ngo nyinshi y'amajaride mashya. Ariko rwose batazabata ntakajya n'umurenganya. Ntabwo yajyaga cyinjiramo. Cyajyagamo abandi bo muri urwo rugo rwe akanga kubabangamira akavuga ati nese mbangamira umudamu atasenga. Akabibara nk'uko bamu. Ariko ntiyajyaga cyinjiramo. Icyo ndabyibuka ko atajyaga akinisha kucyinjiramo. Yagumaga hanze mwasohoka mukamusuhuza ari nk'ari kandi nabwo akitarura. Ntabwo yabwo yashaka kumenya ikiri kuvugirwamo. Ariko nyine urumva amabwiriza aje yamenye ko perezida ariko abafite amakuru. Kaba yafite ariko ngo uzasanga umuntu ngo ni ministri ni depute ngo mu gikari kiwe ngo yakize urusengero ntacyo batazi. Amabonekerwa n'amayerekwa nibye hasi rero bashyiraho andi mavuta kandi ubundi ibi bintu byose bikorwa aka kanyuma niko kari kagenderewe. Reka mbwire principe zo kubwiriza. Principe zo kubwiriza ziravuga ngo ushobora kuvuga ibintu byinshi ariko ubundi ahantu usoreje niho iba yaritegete. Muvuga mutumwe nabwiriza tuzajya mu ijuru amafaranga n'ubusa ntimugakunde byinshi agasoza avuga ati abantu muri icyacumi. Buri ikintu yaragendereye. Ni ukubaca ku kurya icyacumi. None abanza kubangisha iby'isi n'iki. Nuvuga ngo ahantu usoreje ubundi niho nyirizina uba wari ugendereye. Rero the end point murabona ko ivuga ngo amabonekerwa n'amayerekwa ntibyemewe kimwe n'abahanura. Aha. Ni icyo ngicyo. Twagiye mu kandi ibintu bitangiriyeho ubwo na developing gabyabyo cyane ubwo biyumva ngo his excellency mukoti nzera yaravuze ngo abo bantu bashaka kuzananirwa kuturwanya kuko bazi ko tudatinya gupfa kandi twiteguye arangije abangwa ariko ugasanga noneho ubwo baciye muri kakajagari nawo ze mvuga muri speech ye yashushe nugaragaza yuko abashaka kurwanya igihugu bashaka kuzaca mu kurindagiza abayobozi bacu baciye muri iravuze. Okay. Noneho nkunda kuba abantu urugero niganirira kandi ni byiza kuganira. Ni RPF ibohora igihugu yageze ku murindi baro kokoma abandi bose. Donc nka kimwe cya kabiri mba nakita kimwe cya kabiri cyase igipasu cya classe politique n'inzego z'umutekano. Bayiyungaho. Donc bahindura uruhande. Twirengagije ko wadoterawe yasize akoze jenoside yitwa FDR kwari yabivuze no muri speech ye. Reba noneho ibikinishije ugasanga hari umuhanuzi badiployinze kuri buri muyobozi agahita muhamagara kangaga ati Imana irambwiye ngo basange kibumba muzaze muri kumwe ngo nikimbwiye. Nuwa ngo ubundi uyu munyapolitika yakabaye we abasangayo abyibwirije abihisemo ariko agiye kubikora kuko yarindagijwe n'uwitwa umuhanuzi unuka mu kanwa utiborosa warindagiye utarize. Ese byo binarwe banaburaye akamubwira ati nikimbwiye basange buriya aba muri kumwe baciye kuntuza. So turagira ngo abantu bareke kwivanga birekere abanyapolitike niba deseda guhindura uruhande bazabyifatireho umwanzuro. Okay. Ariko wiba umuntu wabwira ngo byavuzwe n'Imana cyane none ngiye nkamutabaza nkongeraho yuko nzi ko njye unayibeshyera. Ariko buriya nanagukubita nakurambika asanga usukaho amazi nkagutatura. Ahubwo rero ibyo bintu yakubwiye ndashaka kugira ngo ibiguhere ibimenyetso kandi bibiri. Kuko rero yaba ari kubeshyera Imana ndabizi ko ntabyo yamuha. Kandi buriya nagukubita mpaka ibiguhaye. Naca inkoni zihagije ku buryo mbwira abahungu ngo bagukubite mpaka babwiye ngo the plain mando numvishe impaye ikimenyetso cya mbere. Yamara kukiguha kigasohora tukongera tukagutsibura kaguye cyakabiri bati mwana tahufite amavuta sawa rero mujye mushima Imana yuko ntawabanje ko ngiyewe ntago nimba wahanurira umukobwa yuko mu mezi atatu arababonye umugabo w'umuzungu akaguye ituro ry'ibihumbi 10 cyangwa 20 ijana ntamubone turabyihanganira na akabazo n'agahinda umuteye ariko ntago birajagaraza umurenge ntago birabangamira umutekano w'igihugu. Rero nimba iyo mikino kinira ku bakobwa wabwira ubukwe butazasohora ugiye no kuyikinira ku gihugu iyo kakanubwire njyewe nagucaginga terorisme iritaye kuri maze gusohoka leta izaba yemerewe yuko umuntu uvuze ngo igiti kiraguye ahite mucaginga terorisme
bagahita baguhamya imyaka hagati ya 10 na 15 terabwoba rero irekera ku musozo muvandimwe nje abantu baje muri groupe ngo mutabazi ngo niwe watumye bandika ngo nibakavange kuba pastor na politique nje nta mwanya wa politique mfite harunzi ndi meya harunzi ndi gitifu turagera kuri point ariko ubwo ibyo biba binasobanuye ngo mutabazi agiriwe ubuntu niyamuhamagaye bakamubwira ati inogire ati ego inayiganire ariko no mu gice gatuvuga ndebe nibiryo zina iryo jambo arisubiramo ngo aha bakahabaha no hawa habahera bivuge ubyihutisha twumve aha bakahabaha no hawa habahera ibyo birasobanuye cyarwanda ngo aha barabahaye ninde wabahaye kumba sanza aha ko mwubatsa aha barabahaye ninde wabahaye ubivuze wihushije rero nta muntu ugiye bishobora aha bakahabaha no hawa habahere rero hari igihe bashobora kumpamagara ngo inogire bakambaza ngo aha bakahabaha no hawa habahere narangiza rero nangiza nkahita mvuga nti ariko ubwo byasaba kugira ngo uvuge ngo ngiye mutabazi ibyo pasteri mbaye mbicumbitse kugeza igihe inshingano mpawe zizahagararira okay none apote tujya kuri point ya nyuma hari baruwa yasohotse muri uno munsi ushize rivuga ngo ihagarikwa ry'imiryango ishingiye ku myemerere idafite ubuzima gatozi hasohoka liste y'amadini cyangwa iki 43 urumva atari uburyo bwo kugira ngo bagaba bihuriye he no ku buryo bwo kugabanya rya yaka ubundi umbajije uri umunyamakuru mwiza wakawe nambwira ubundi hari ari zingahe donc insengero zari zihari umubare w'amatorero ntagaruma ari insengero ko ADPR ni imwe ariko ifite insengero 4000 yego noneho rero umubare w'amatorero yari registered muri RGB abangahe ubundi wakawe ari umunyamakuru w'amensacingiye araho nabisomye narabyibagiye bari 700 bari 1000 bingaye ariko arenze igihumbi kavuka se nimugoroba arenze igihumbi buryo ari registered arenze igihumbi noneho nimba mu gihumbi bafunzemo 43 mwari mwabase ntakirabereka erega nibi biriya bindi se nibiza ayasigaye uri kubona azaba sinakwereze ke peri mu murenge wa byumba bwo ariko aya ngaya yasohotse harimo nayatazwi abwa tuzwi ntiyavuze ahubwo ndibaza hano kuri kane ahitwa ngo abarokore ni idini ryitwa abarokore cyane none babashyize muri ya kombine yababana rwose wimvana mu mavuta ni abantu bakoze itoro baryita abarokore bakora statue biyita abarokore uko nguko nyine noneho uretse ko bangaba nakeka ko bari no mu mutara kurenza ahandi uzi impamvu nuko ari bakunda gukoresha jambo uri mu lokore ibintu by'umurokore babikomereho cyane abagorozi musanzwe mubazi ugabo ngabo babashyize mu bishokoro kandi basengaga ku munsi wa 7 ubwo izisigaye abadvantiste barabakingurutse abakusi najyaga mbumva ariko ntarababona ntarumva n'ingisho zabo abanywa abamanyura amazi njye banywa gake bita abamanyura amazi reka sha abamanyura amazi charge nabo barabafunga abarokore nta buzima gatozi abavandimwe charge iri jambo ry'abavandimwe charge ku buryo avuye muri Uganda sha mu Uganda no bakunda kwita abavandi ariko mu Uganda manza ibaye ino charge twabavandimwe kandi ikomeye iriyo abavandimwe charge Agape Sanctuary Apostolic FF Mission International Assemblies of God Bethel Miracle cyose yo nabonye mu nzini Crisco ndayizi Cornerstone Temple ndumva nimba ari mu mamwenshi cyangwa ari mu France ndaza kumuhamagara kumwandikira mubaze cyane bari kunyumva nampumurize katariyo nabonye mu isoko imari nyo turahibuka Bishop Elisura mwibuka mu gihe cye hari igihe isoko imari nyo yari iri mu yandi mavuta hamwe ni isoko ibo mu bindi birere hari yitwa rero Redeemed di Baptiste Church ari abantu bari kwitiranya na niyo kwa rugagira ugagi ni Redeemed Gospel Church okay ni Redeemed Gospel Church aho ngaho tukibwira leta yuko dutegereje yuko tumenya abo izaho rusengero rwa rw'umuri wa Pentecote kuko ni itegeko rivuga iyo ishyirahamwe riseshwe imitungo yaryo ihabwa irindi ishyirahamwe bihuje vision iyo yarishyira hamwe ry'ubucuruzi riregistarinze muri RDB muragurisha mukagabana ariko iyo ari umuryango udaharanira inyungu rusengero uya ni baruharugaje wanyine tubwira umuntu umunyamavuta baro bahuje vision ntuvuga ngo baruhe gatolika noze gatolika ihuje vision n'umuri wa Pentecote vision ntago ziwuye neza bari bishyize kuri Zion
ati byo tuzabireba hagira abarusengera baruhoze bacya barugure baruhoze none wenda tutago turi ubajyamo bose listi iragaragara barayibona ese nk'aba bantu harimo amatorero ngo urwambara rw'aberanga umurage w'abera Pentecote umugeni wa Kristo nabantu baragiye batangiza ibintu bimeze ngo kwigumura umugeni wa Kristo batangiza ibintu bimeze ngo kwigumura bakabitangira batujuje ibisabwa n'amafaranga n'amafaranga urabona abantu bakunda gutangiza ibintu bimeze nk'igumura usanga akenshi nta mafaranga bafite ihema ry'amahoro umva akenshi usanga nta mafaranga bafite noneho ari abantu bavuga ngo ntidugakunda iby'isi turi kujya mu ijuru bakigumura bakajya hariya bagashaka ikibanza bakagisiza bagahita ashyiramo ubuntu bw'ubutebe buri aho ariko ugasanga nyine ntibujuje imisoro aya madini afite amahirwe yo kuba bakutangira kwaka ibyangombwa bushyashya bigashoboka ubuzima gatozi turibuka yuko 2018 bavuze ko itorero ryose rifite ubuzima gatozi bukuweho bagomba kongera kugushaka bundi bushya kuri na gatolika babukuye ariko wenda n'iryo batabukuyeho bikaba kuri se gatolika babukuraho kuko uzi ko niza kugushaka izabura ariko byatangajwe ko bose bukuweho bongera bakagushaka bundi bushya iyo rero umaze imyaka 5 utabubonye ubuzima gatozi ndabusobanura nk'iki ni nk'umuntu umaze imyaka 5 muri Amerika adafite citizenship gukora mu deporting rimwe na rimwe ariko iyo ukigerayo ntago bakubaza ngo kutayifite yego baguye igihe cyo kuyiprocessinga none naba ngaba ku 2018 bari we guprocessinga barabwirwaga ubuzima gatozi yego nubwo ngo itorero ridafite ubuzima gatozi ntiryemerewe kujya gufata konti muri banke ntiryemerewe gusinya kontra kuko ntago rifite kubaho ko mu mategeko ntako ariko nanone ntago bivuga ngo bakoraga mu buryo butemewe kubera ko ubufite collaboration ya leta y'akarere yego kandi no mu byusabwa kugira ngo bagobe ubuzima gatozi harimo stati collaboration with leta y'akarere mitiweli atangiye abantu hari ibyo bisaba kandi ibyo kugira ngo byuzuze n'uko uri gukora ntabwo byuzuze utari gukora ariko nyine hari igihe waguhaye kugira ngo byuzuze numva aricyo navuga ibi bintu abantu bareke kubyegereza umutima no kubifata nk'aho ari ibintu bidasanzwe tuzakomeza gusenga kandi tuzakomeza kuzura umwuka wera no gufashwa no gusabana n'imana ahubwo icyo bisaba abantu change the way we think hindura uburyo watekerezaga itorero no kuzura umwuka wera no gufashwa no gusabana n'imana bihindure kabiri ubundi ninde wari waratumye aba bantu uteza umutekano muke no kwinjirira leta baciye mu buhanuzi reka mvuge icyo ninde wari wabateye kwinjirira politiki baciye mu buhanuzi ninde wari wababwiye ni gute ujya guhanura ugahuza n'ibyo FDLR itekereza n'ibyo inyangarwanda n'ibigarasha bitekereza none se ukambwira ute kutari muri politike yabo urambwira ute kutari muri politike yabo mu gihe ibyo bavuga bari gukora propaganda n'ibyo uhanura bisa none se nibavuga ngo urahitamo rero jya muri politike ujye ubikigarasha cyangwa se uhitemo pastor ibyo bintu tube tuzi ngo iyo uvuze ngo ingoma irahirima ubivuze nka opinion politike yawe donc baba barafinda ube Diane Rwigara ube nabandi bose ube nkabo unahitemo ibyo ujye ugumura abaturage ari kubicije uziko uri umunyapolitiki cyangwa se ari byo uhirimbanira ariko nubwo ko uri umuntu w'Imana shyira imbaraga ku mibereho myiza y'abaturage ibyo igiti kigwa n'abacibwa ku ngoma ntago ari ibyawe nta nubwo biri muri constituency y'iby'ubwirizaho kandi nimba udashobora kutubwira ko hari abantu 10 wahanuriye ibintu bigasohora wari wahaye ibintu na precision zabyo kuki witere mata nk'isastaze no kuyatokora kuki wise wigira wo guhanurira igihugu kandi ngenza abantu bamanurira gati urabona amafaranga bitarenze iminsi 3 akambwira n'umubare wayo ndamuzi muri umuna wa madamu ushaka na nimero zaze nyimuhe uwo nguwo twarasenze Imana imwereka ko nta ntambara izakandagira ku butaka bw'u Rwanda ko yabimubwiye se kataje kubivuga kuri kamera nuko yaravuze ati nubwo ibinyeretse nukugira ngo nge ntuze umutima nimbona hari uwo babitse mu bwoba mumara ubwo bwoba kandi abantu rwose basohotse igihugu nge ndabazi bagurisha ibintu byabo bamuhanuriye mu cyumba cy'amasengesho ngo karabaye 2010 arirukanze 2005 arirukanze bakaba barangariye hanze ariko yaravuye mu gihugu yarameze neza yarafite ubuzima bwiza ari ukubera abahanuzi bamurindagije nabakemera kuri ndege okay urakoze cyane wavuga ijambo wivuga by'umwihariko abapastoro ibi bintu ntitubirwanye ni dushyira imbaraga mu kubahiriza cyase kuzuza ibyo dusabwa kandi Imana abo yahamagaye icyo bahamagara kitararangira
izabana nabo hari nabantu batamenye ko iki ari gikini imana guhamagara kirangira umuntu bita Yohana Umubatiza yarushaga amezi atandatu Yesu ariko bamuciye igihanga atayo ngo niwe Mesiya cyadutegereza undi oya mission yakuzanye yari gutegura inzira z'umwami none umwami yaraje uracyategura izandi mission yararangiye hari abantu rero batanabyumva gutyo ari giye umaze imyaka 20 pastoro mission yawe ikabirangiye genda wicere mu yandi matorero yemewe ubafasha umurimo uba umudiakoni umujyanama iki umujyanama cyangwa wicere mu Kristo ntacyo bitwaye nitwubahiriza aya mabwiriza kuko ubu turi mu kirere cyitwa tuzabavuna iki kirere ntago wagikoreramo ufite na ADPR nabandi barokore ate muravuna nabo bari ku ruhembe rwa propaganda utamenya ari yiri heshyaka cyangwa yuhe mutwe witwaje intwaro isuko siko kuri oya kone koko uduhiga turamuhiga ntaserere haserere aburo twajya mu mavuta ya tuzabavuna ntasereri none ngo tujye nabati murapfuye undati murapfuye ati kirabaye byose biri wabivamo apatre turagushimiye so iki kintu tuzakemere n'abagikoze bazakihane mu mitima yabo nimba ufite ubwana mu mwuka ujye ubugirira mu mutima wawe no mu cyumba cyawe ubuzanye kuri YouTube ubujyanye mu cyumba cy'amasengesho mu rusengero gute ni gute wifata wambaye kamambirizi dasa Imana yagutumye kuri president ngo no kumukuru w'igihugu ni gute nimba uwumva mutabazi yamuhaye inzozi none hari inzozi bisanzwe nuko gute naho mpurira nabo bantu nubwo nashatse kubivuga tutarahura kugira ngo bateditinga ariko nuko nabonaga ari bivuga ibyiza none uzanye ibivuga ibibi saba ibimenyetso banza ubwira Imana uti banza byi hari umukozi w'Imana yagiye hano bapfushije yego nange kuvuga izina rya rekore kamera ndizigamye yari wo murukire abadepere yarukire noneho Imana amubwira ngo genda usengere uyu muntu azuke abwira Imana ati yarabanjira cyara bwa ati ndirukana umwuka ivangirwa Imana amubwira ngo ntago ndi ntago winyirukana nduwiteka genda umusengere azuke yego nano mu Rwanda ntago ari hanze Rwanda arangije abwira Imana turampa ibimenyetso bibiri uyu muntu niwe wari warigisha ishuri rya gihanuzi ko yaragiye guteza mbuta y'ajantu bapfushije umuntu abwira Imana ngo ndashaka inyoni ziza arebyiri imwe ituruka ha indi ituruka ha zifatana iminwa zirwane ziri imbere yanjye nko muri santimetero 10 cyangwa se santimetero 50-60 metero ahantu nakoze ukuboko hawo hantu ari kamera akibivuga inyoni yaturutse hari ituruka n'indi hari abandi bari mu gishagati bari kuvuga nyine watabarutse kwa kunda abantu bari kukiri yego inyoni zirarwana yari yavuze ngo zize gutandukana ariko nge mbitegetse za nyoni zirarwana n'use bari kanga babyibaza ariko bya binyoni biri kurwana babizi nta muntu wabyegera bafite nakajagari ahita avuga ngo ni mutandukane imwicaha indi caha uzi ko atahise ajya gusengera umuntu ngazuke yabwiye Imana ngo urampe ikindi kimenyetso cya kabiri iriya nsina gatatu turutse ku ruhande rwa hariya imwe ebyiri afata insina nini kabisa abona imeze neza arabanga ngo nta muyaguje kuri iri zuba ndashaka iranduka ivu ihereye mu mizigwe hasi ikubiswe n'umuyaga wa serwakira umuyaga wa serwakira iravunika ivunikira hejuru arabanga ngo ndashaka iranduke n'inguri ive mu butaka nibwo ndamenya ko ari uvuganye nanjye agiye kubona abona insina iraguye n'imizira zamuka ijya hejuru ahita abwira abantu ngo munyereka wowe muntu ari ariko abibwira umuntu umwe na wazi ko baziranye yego reba ko atahise abwira ngo aro ngumva ngo yego ngo igiti kiragwe ngo ngo ngiye kumuzura sha biritwa gushinyagurira umurambo yaragiye baramumwereka ndashaka kumusezera baramumwereka aje avuga ati musoke nduma nshaka gusigara ndi kumwe nawe wenyine basote batangira kugira ngo kwadusohewe ntagiye kumuzura nkuko Yesu yazuye umwana wa Yayirora bitangira guhihwiswa icyo cyumba barakizenguruka yamenye uko bakizengurutse none se nk'urugero yabara gushinyagura atari Imana yavuganye nayo byakwere ariko havaho ngaho bari kujyana yari kuvaho ngaho bavuze ati dore umuvangirwe dore umusazi dore umuntu ushinyagura atangira senga atavuga avugira mu mutima senga yumva umuntu atangiye gushyuha gashyuye karagarutse agashuka kaza avuga mu ndimi agashuka kaza avuga ati
indi maraze zamura zigeza hejuru n'abandi bari hanze barinjira umuntu arabambaduka ajya gukaraba uyu muntu imana yaramubuze ngo imutume kwa president amubwire iby'ibiti bigwa no ate no kuza kuri YouTube ajye kumwishakira Elisa yajyaga hanurira umwami ngo abasiriya bazadutera baciye hariya bazaba ari umubare uyu n'uyu muzajyana bo kubafatamire Elisa ni nibyagezaho baza kumufata ngo kubera kare utanga amakuru nawe akabahumisha kuki nimba ushaka guhanurira igihugu utabanza gusome ariya magambo uce muri protocole Elisa yakoreshaga nuvuga ngo ndizera yuko nahiniraho ngaho Uni nimero ni 0788935013 nimba hari umuntu Imana ashyize ku mutima kuba yashyigikira amavuta yanjye akaba anangira umutima nimugenza uko imugenza arangiza akora icyo agomba gukora ariko nimba rwose ntabya gushyize ku mutima ntagire n'ubiguhatiriza cyangwa ngo abigupompemo ubundi dukorera Imana dutyo soza muri iminsi nsigaye nkunda gusenga isengesho rigufi rivuga ngo mana yampamagaye soza unadusengera rwose mana yampamagaye ni isengesho gonda ritangiye mana yampamagaye umuntu wese ukunda wemera amavuta ya poso mutabazi umuha amafaranga mu izina rya Yesu undwanya we biri hagati yawe nawe ntaga ndebe murakoze imana bamugisha amen amen urakoze cyane n'iryo sengesho nsigaye nsengera bemera amavuta yanjye n'abankunda abandwanya n'abafite ibindi bintu byabo nkabarekera imana ntacyo mbatuyeho kibi cyangwa icyiza kuko ngiye kwatuza akanwa kanjye arigere narekura ikintu kimuke cy'igihosho ariko abankunda abanyifuriza ibyiza abatandwanya namwe imana ibashyigikire ku makonte yanyu kuri momo zanyu word limit zanyu kandi ibaha amaboko abafata y'umumaro atazabarekura imana nibaho umugisha mwakoze kubana nanjye nubwo twafashe akanya kanini twasobanuraga ibintu byinshi biba bidasobanutse muri uyu murimo ndetse no muri uyu muhamagaro kandi abantu benshi barambwira ati niwe ugira ukuri kwinshi abandi baza bavuga babikwepa babikatira batinya ntuza batinya ko na wawundi aragira gutya nakuriya ariko uko siko twakabaye twitwa cyase urese agira umuhamagara hamagarwa ngiye nahamagawe nuwo nguwo bashe kugaragaramo imana ibaho umugisha urakoze cyane turagushimiye